ubu none nange byahinduye isura ndashaka abantu bo hanze abantu baze bitaba gakiza maze bitaba imana none aba hantu zahantu mutugeze mukanaka arabazimye ngo mu mwaka umwe who are you how dare you umwaka umwe arabazimye wakije bangahe se ushaka kuvuga ngo umuntu arazima aho kazima mbere ye abantu bo mu nzu y'imana abantu bitaba romeze bafite ubutiku n'ubushyari bafite ubutima bubi abandi ni ibisambo biriyo byabigize umwuga kandi biri hanze bibwira ndi muza twitabe yesu siko bimeze rata abantu bafashe imana twabwiye abantu ngo imana izabita nanjye uramutse mbwira ngo imana irakwica ntabwo nakegera aho iri ngo itangira sibyo rata ndamutse ibaze ngo urapfuye navuga noneho reka nigumire hanze ntazi kanyica umeze nirire n'inywere mugani wa mudivatire bamaze meza twiyubakiye hehe ushobora kubwira umuntu ati imana iragucucumye akaba ati yego mana ndumva iy'abarokore yica mbiswa nigumira ubu tubujije abantu kuza kwitaba imana kubera kuvuga imana nabi gusa nza kuza kwisegura hari ukuntu iduha mesaje tukayizana nanone bitewe n'umuntu runaka ishaka gukiza kimwe nuko nanone nje mvuga gutya hari undi muntu runaka imana ishaka gukiza twiga tuvuga abantu batera inda bakihakana abana bakarakara guhera uyu munsi mukosore nanone uba wahita ugiye ukurikirana uranyumvishije neza twirwa tubwira abantu ngo bagasakuze ngo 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 badukomerekeje pole sana mupowe mukosore akuzi gutera umuntu induka mwihakana kandi mujya kuryama ndutaramwihakanye ubundi mwaje gufatwa ryari kuko imana yakunze abari n'uwo mutima wa imana ushaka kuko imana yakunze abari mu isi cyane byatumye ijuru ryijishura ikinege kiramanuka yasaza kwambara ishusho y'umuntu aca mu mubabaro bose mwasomye mwumvishije rero aranshekerera ko mwatiye baba we ati disi we ati disi kubera nadutse mu rusengero mfite igikundiro cyinshi nahoze n'ubungubu ndi kuza mbitekereza ndi kufata ariko mpano ubundi bigenda bite uzi ko imana ikuzana mu rusengero igahita iguha igikundiro ku buryo sinzi ukuntu bigenda abantu rero bari aho ngaho b'igitsina gabo niba bahita babandi b'imigwiro mu rusengero ndetse bagati tubonye akanyogwe kaje kandi ntibamenye ko wiviriye hanze uri guhunga isi uyu mugore rero w'uyu mugabo iyo akubonye muri mbese umugabo akuri bubi aravuga ati antwariye umugabo kandi ntamenye ko ahubwo wowe uri umunyamuntu utifuza no kumutwara kubera ko uzi ahantu uba warasize abagabo mwabagore mujye mutwihanganira dufite aho tuvuye nshuti iyo dukenera abagabo hara yawe abantu bahanze emi mureke ibi byanyuma mufinira abantu bahanze bafite amafaranga iyi si irimo abagabo bafite umufungo umugabo arakubwira ati ariko ndakubaza ubundi harya ubundi nk'uteye inda nkahita nkubakira nk'inzu ahantu umwana nkamwiyandikishaho nkajya nkumenyera rasi mbese ukaba ibiro bya kabiri naturumva ngo atari umushinga mu isi mwatworoheye rata baba we ngewe nza ahantu nasize ninjya nza hano nkavuga imana nkayakanura nsuhuje abagore mwese mpamvu ushaka kwitendeka ku muntu ngarara ngo bantwariye umugabo wawe araciriritse ku buryo adakenewe impamvu mba mbivuga batworohere twikirizwe dufite ahantu tubasize ngewe mugatenga mpaba nari mfite ikintu cy'ikigande cyajyaga cyiza kikaparika imodoka y'umukara banyita kirabo njyanisha kubi ubwo se wazumbaza iki kuri gafifi wawe wo muri karitsiye ugenza amaguru arewe alo ngewe niyo wajya kuzana ngo sandirine ngo mufashe asambana cyangwa se uyu munsi urumva nakubitwa ariko hahise ngo mufashe ngo ari kumwe ndi kumwe n'abandi utubari ngewe ubu tuvugana nje kubwira abantu ko imana ntago ari efuderi imana ntago ari arikayida imana si ari shababu imana ntago ari umutwe w'iterabwoba imana ni urukundo imana iturenge kuko ubu mvuga iki mwukabyaramo mvuga iki ko tubonye abashumba baje kwambara umwenda w'ubushumba kandi barahoze imihanda mvuga iki ko mbonye abashumba imana yambitse iriya kora pasitorari bari ibisambo birirwa baca abantu imitsi yo ku majosi mvuga iki ko mbonye abantu imana ihaye icyubahiro bakicara mu ntebe ziremereye kandi bari hasi barya imifungo y'ibijumba nze kuza kuvuga iki ko mbonye abantu imana yicaje hejuru abantu imana ihaye kugenda mu mamodoka baragenzaga ibirenge nta n'inkweto zo kwambara nze mbabwira iki ko mbonye abantu imana ibahereza amagorofa barababaga muri nyakatsi nze mbabwira iki ko mbonye abantu bicaye mu myanya y'icyubahiro y'amaguverinoma hano hejuru kandi barize bagenza ibirenge mu birometero nze mbabwira iki ko nabonye imana data wa twese ari urukundo imana iturengere maze iminsi ndi gusenga imana numva umutima wanjye ubaboye ndi kubibwira n'uwiteka ese ni hari ukuntu twakubwiye abantu yego hari ukuntu waduhaye ubutumwa turaza turabutambutsa abantu benshi aho kugira ngo baze bakugane ahubwo abantu benshi baraguhunga maze iminsi ndi kubibwira imana nje kubabwira ngo imana ni urukundo uze kuza gusoma bibiliya uraza kuza gusanga itaracira urubanza aha rahabu ahubwo rahabu yarokowe nuko duhamagarire ibisambo kuza kwitaba imana duhamagarire ibisuma kuza kwitaba imana duhamagare abantu bari hirya no hino kuza kwitaba imana bakiriho kuko
naje gutangara namaze iminsi ndi gusenga imana mbira imana ariko mana aho ntago dushobora kuba turi kukuvuga hari ukuntu imana iduhereza message nifuhe niki tukaza tukazikubitaho ngo ntago ndi kwisubira kubyo navuze cyangwa kuki ntarwo nenda kwisubira ngo nzabagira ko izabacucuma neza neza cyane rwose nanjye nimo umunsi natanduke nageze zancucuma izanandiha ariko icyo ndi kuvuga none ahanga hari umuntu umwe cyangwa babiri bakeneye kuza kumva iri humure bakavuga bati burya bwose burya imana nange iranshaka ntago imana tuzajya mwijuru kuko twatuye magorofa maremare ntago tuzajya mwijuru kuko twagiye kurangura Canada cyangwa China ntago tuzajya mwijuru kuko twacuruje muri shika cyangwa muri downtown ntago tuzajya mwijuru kubera ko twabaye abanyacyubahiro gikomeye ntago tuzajya mwijuru kuko twubatse amazina hano ku isi namara kwinagama akantu mujinya wazamuka ntago ikinyarwanda cyabaga kigihari niyo mpamvu imana yampaye kuzura umwuka wera nkavuga indimi nyinshi mbamo n'imana yarankwereyemo sinkubeshye yanyomeye gikomeye ko narasindaga namara kutubwenge nkagutuka ubu ni nkiyangaje inzeme n'ibintagaze byose nkavanayo ngatagira umuntu nkoraho yewe nakuze noza imirambo ku myaka yawe nari imaze kugira ubuzima arambwira ati wipfa n'ubwo bwenge wipfa niyo mind wipfa niyo wisdom wipfa niyo knowledge abyumvishije shaka ukuntu icyo cyangiriza cyawe byonyine udakijijwe nacyo wazakizwa n'igifaransa wazakizwa n'icyo atura umuntu ukunda uravuga ugira accent nziza abwira ibintu byinshi aranyungura mu bwenge aranyungura pe ntabwo ushobora kwivutsa umugore ntiwakwifuza umwana ntiwakwivutsa umwana wawe ariko hashimwe ijuru ryadutekerejeho rirandeba ndi hari andi gukata imihanda ngiye nadutse mu rusengero ngo umukobwa ngo ukora kuri piano ngo ucuranga ngo uririmba kuriya nta nubwo bambajije ngo uvuye maze abo bagabo nawe basukuza biruka ndabakomeje wa mukunda abagore banyu mereye kuba twicaranye aho ngaho ukunda umugore wawe nuko mbayeho niwe mwamikazi w'ubuzima bwose amina toka ntiwamenye ko tuvuye hanze ahubwo mwabagore mwe mujye munshimira ko abagabo banyu navuze nti nimufate ibyanyu ninjiyemo nsanga ninjye muntu wenyine wambaye noneho sinjye uri waramasinezite rero nambaye ibikote byari mu gihe cy'imvura ninjiyemo nsanga abandi bose bambaye udusitiringi hashyushye hashyushye batwika gotta love you niyo ndirimbo njya nibuka iminsi yose ninjiye yari irimo hariyo screens abantu bagiye bajya muri comment ndavuga ni kigali yatokombe ndikubwira abantu urukundo rw'imana ko nta n'imana itakuvana noneho birageze ngo nzembwire abantu imana bitewe n'ukuntu nayibonye nirwo rukundo rw'imana uzi ko abantu babiri basambana bari mu ntebe imwe nawe ugahita uyicaramo kandi ntabwo ibyo biba bikureba cyangwa bari n'iruhande rwawe nibyo nyine ndi kukubwira reba intebe y'abantu babiri abantu bayirimo hahiye nawe wicara aho ngaho kandi ushyiraho itabi cyangwa ufata akaveka kawayini ibyo byo kukanwa guhe usimbuye rero barasambana njyange mbwira abantu n'ubundi ntabwo nari uwo kujya mu isi rwose kuko n'ubundi narahagera nkabona ni umujangwe ati wowe mind your business niko yambwiye you have to mind your business ni sawa ndagiye mpise mfata abantu babizi bari mu byombi ahantu habaga hari utuveri twinshi cyane hari abantu batubwira ngo nimba ukajya muvuga ahantu mwavuye njyewe nzahavuga mpaka mpfuye oza imana yankuye yo wowe njyewe nkubwira ngo mageragere hajyayo abazima bahumeka twebwe tuba turi munsi y'ubutaka kuko nageraga amahane abantu bahanze ubuzima busanzwe ivanjiri yankozemo akazi ni mubi cyane nari mubi cyane nari nteye isoni n'umubabaro w'imiryango tuba twaragize nari mfite ibikomere mvuga nta kintu umuntu wese yaza mbwira nanga abagabo mvuga nti woweho mana we ariko ibintu abagabo bagiye badukorera we greet you turabashuje tubahaye gutya nashya ikintu niho mvuga ngiye njya mbona abantu kuri iyi mihanda ba jaki rumva hari abadada nyine ubona byababaje byadanje ubona ko umuntu afite igikomere kiri dipu ngiye njya mbumva cyane ijana ku ijana nuko yesu yangire neza njye wenda akampa agahenge njya mbona abantu kuri iyi mihanda njya mbabona bose baramba mbakurikira nkavuga ati yesu we buriya kubakurikira kwanjye nta kintu ndeba agaciro n'ikintu imana yankoreye asigara mbasengera imana kugira ngo nawe ubuze nka bariya bavuyeho bagakiza ye yavuguka kwirukanka rohe rwembe cyari njye tubwira abantu ndi kubwira abantu ni urusu rwembe zumbi ngo abantu rero katane urusu si urwembe urusu rwembe ubu hari izindi nkovu nabereka hari igihe umuntu aza akakwiyesuraho burangira mbwira abantu ngo ivanjiri yatugize ukundi kuntu akakwiyesuraho ukamureba niyo mpamvu ujya wavuze nta kintu twavugana ni ukuri kuko haba hagomba kugaragara itandukaniro shamana uzi ukuntu twakomeretse ntiwikireho urubanza ngo urimo uranywa nk'unywa ngo nkase muterera ntuze kuza kwiyishyiraho ngo ndiho nakora ibyangwa n'amaso y'imana ngo njyewe imana nzabaganiriza ntacyo mfite cyo guhisha nzaza mbabwira ahantu imana inkuye n'abarara bose njyewe buranemera abarara banza niyo mpamvu n'imana yanyemereye ngahita nikubita no mu bishinga nkajya kubyivurugutamo habayeho abantu bahumuye emi bahumuye ku buryo umuntu akureba akabona nanu uri nk'umwanda akabona ntawe utanena kubera ajyanye none se umuntu yibera mu mwanda kuva kwa mbere kugera ku wundi wa mbere
ibyo ari buryo ari bubikure hari sinzibagirwa nzabaganira mfite byinshi kazi nge nkunda bari abantu bamera nkaho biciriye hiteka uri iyo umubwiye ukamwereka impamvu aragyumva kandi agakizwa ibyo ariho mwigira ngo ntabwo ngo twakegerana n'abatizera ahubwo mwarabizambije nabo mwegeranye ngo barizera mwese mwakoze amabara ejo nawe uzandeye ibintu ndatangara umuhanuzi ngo yabwiye abandi ngo basambane mu rusengero atsira umuntu umwe w'umudandaza magara mukandi naje nsemvuga nimero yanjye bashaka ko abantu b'Imana yabo tubasengera hirya yo kureba ijambo ry'Imana unaturuvuge ngo ndikumva Imana yakuvanye ese mwifuza no kumenya mu ndahantu nciye mvuga uti kuyivuga ukanuye ukayivuga umeze utya ubundi kuvanye nge ntabwo ndi padiri sinahamagaye nka padiri twari turi imihanda turya imirongo kuko Imana yakunze abari mwisi cyane byatumye tanga umwana wayo w'ikinegeje kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho je kutari gufata mikoro ngo ujye ushyiramo ka je ubundi Imana njye nkunda ibi bintu bya nyagasani pe ese murajya ngo tuza twifate nk'amavaze abo barara bazakizwa ryari yego nizaga kwifataho ngo adeperi yanjye ndakubwiriza aho muri ADPR hanyuma sura murara wo munsi kera ntashaka kuvayo muri mwafashwe ryane iyo ndaya yarayi iri aho ngaho ntago ishaka kuva yose reka nyibwira ni mwana ahantu wabaye nange narabaye biteze ahita bwa ati yakuvanye yakuvanye rago karabyira gusiga makeup ikuremye imisatsi yivanaho top zimeze gucyo zivanaho je nyibwira nti yego itivuga ngo yego shankunda pastor Julienne aranye inspiringa muri uru rugendo muri iki gihugu niwe mu pastor kazi mana we amavuta ye vrema uko ubuhamya bwe hari ikintu njya mukompora n'ubwanjye munda abantu babaye muri bura buzima bw'imihanda epiyo ngiye mu muri izansira wenda za kina za dugudugudu kwakunda njya bivuga shabu bahwe pe amina bese nutandeba wese kutamushira urubanza nundeba undebe uvuye ngo yakuye yo sanda ligakura yo pastor Julien ligakura yo nabandi ntavuze sinje kubavuga hano gusa impamvu mbivuze nuko nababyivugira kandi ari proud reka nibwire nk'igisambo hagira nk'ikisambo kiza kuza kumubwira ati njye amazu narayamaze njye ntago ndipotinga abantu kuririmba ako nagufasha nkagusengera gusa kuko Imana yakunze abari mu isi cyane abo mu nzu nta kintu tubashakaho turashaka bo hanzwira nshuti yanjye ushobora kubushyizeho baraguciriye imanza nigize ntangara mu minsi yashize abantu babaga bari mu rusengero umuntu akakubwira ati ndagutenze ati ndagutenze ati ndagutenze ubusabo mwatenze mwe muri hehe muri hehe muri hehe muri hehe muri hehe ko mwari mwarigize abacamanza mwicaye ku ntebe mukicaho mukijije mugashaka mbese mukicaho mushaka mugakizaho mushaka ubu muri hehe umuntu akifata kuko ari perezida wakora hari afite amafaranga abandi ntayo bafite akavuga ati buriya butinde n'ubundi tugiye gusohoka ntago babona yo batanga n'ubundi baza kurya ku mitsi yacu arekora hari iraza kuza kujyamo umuntu ushoboye gutanga imisanzu iraza kuza kujyamo umuntu ushoboye kugura inifomu iraza kuza kujyamo umuntu umeze gutya na gutya ubu semwe muri hehe nimumbabare munsubize muri hehe nizo ni fomu zanyu zihenze ziri hehe muri hehe mane dutaba muri hehe mwabashumba mwe mwumvaga ko muzashumba binza babi bikaramukabare ka muri hehe mwababyeyi mwe muri hehe umve tangaza nzanye ntagari mwe mwabacunguye kamba kubiteye inkuru ubundi nze ntahe umunsi umwe ngo bakunzi bihumure TV mwaramutse mwiriwe nibyo agaciro kuba mwongeye kuba muri kumwe natwe muri uyu mwanya nta kiguzi twishuye ni imbabazi z'Imana n'urukundo rwayo uyu munsi rero turi ku munsi data yadutegure kugira ngo tuwishimiremo nibyo agaciro nge ndikuzo Emmy tubana mu bigano bitandukanye by'Ihumure TV ndetse na n'uyu munsi turi kumwe kugira ngo dusangire iby'umwami Imana yaduteguriye sindi ngenyine ariko turi kumwe uraza kumukurikira witonze kubera ko afite ubutumwa message Imana yamuhaye nyemerera nshimira bose bakoze subscribe niba nawe utarakora subscribe kore subscribe ku Ihumure TV ariko Sandrine afite channel yitwa mwafashwe ryari official wasibuka kajyayo rero ugakora subscribe kugira ngo uje wakira message Imana iguha inyujije muri we hanyuma niba ukunze iyi video ukore like hanyuma inkunga ikomeye no gusangiza abandi ubutumwa bwiza Imana iguha umugisha reka nshimire abantu bari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Imana iwe umugisha abantu mudukurikira mu bihugu by'amahanga cyane cyane ku mugabane wa Amerika kuri muri Aziya muri ku mugabane w'u Burayi bari muri Australia nanga muri Afrika by'umwihariko mwumva ururimi rw'ikinyarwanda n'igiswahili ariko none uyu munsi Sandra uzatwemerera imwe n'imwe uzajya ubwiza mu giswahili
cyangwa icyongereza shaka kureba ko najya nkira no mu cyongereza eh gushya no mu cyongereza eh gushaka kugira ngo dusangize abandi batumva izi ndimi ubutumwa bwiza ndumva nshaka kubitangira kubikora imana n'ikigikira nakuri kandi none abantu benshi bamaze iminsi banyishuza ngo akagatuti ko sandara yagahereho umugisha kuki ataza arihe nakuri mubamba barire bakunze bihumure by the way ndishimye kuva ndi hano nari mpakumbuye maze iminsi ndi mu kazi kenshi amaze iminsi afite akazi kenshi ndi guca amafaranga amafaranga ukuye h'Imana amafaranga akurikira ko Imana niyo dukeneye mu buzima bwacu kugira ngo tubashe kubaho ubuzima bw'umwuka neza hanyuma nanone amafaranga niyo dukeneye cyane muri ubu buzima bwacu bwa fizike bufatika yes maze iminsi ndi mu tuntu twinshi nshakisha mu duceri ngo ndeko ndeko nabaho ntandavuye yego sha udasabirije utarindiye kubona itu reka na uwo muntu ntago ari ngenezera ko Imana yavuze ko izaho muri imirimo y'amaboko yacu umugisha yego so nge numva niyo naba umukozi w'Imana cyangwa se ngakorera Imana ku rwego rungana gute je préfère kuba mfite business yanjye wow yeah wicaye ngo turabo twizere kugira ngo ngenza nanitegeye ariko tonto sibyo byiza cyane nashyizemo akayisanga yeah amenemo ibitoro ndashaka gukora Imana ndyoshye kabisa ndyohewe no gukorera Imana kandi ni ibintu byawe niba hari ikintu cyiza yeme nuko wavuga Imana mbere yuko kuko niyo si turimo utangira kuvanga Imana igira neza bagatangira kubaza ngo we yakugire neza gute sibyo gera biraryoha cyane iyo ubwiye umuntu ngo Imana ikura mu bukode nawe ufite inzu haleluya biraryoha cyane kubwira umuntu ngo Imana ikura ku cyavu nawe warakivuyeho akuko ushobora kuba ukicaye ku cyavu ngo ubwire abantu ngo Imana ikura ku cyavu urumva rata ushobora kuba ukennye ngo ubwire abantu ngo Imana irakiza how ntabwo bibaho rero birakwiriye ko tubwira abantu ibuzima tubamo ukavuga Imana wabonye biroroshye kubwira abantu ngo Imana irakiza nawe ukijije nawe ukijijwe that's right ah yes wiciye mu turabo rero urasa natwe ngeranye kukunda indabo bantu bakwihubura mitamindura Mundi nabyo cyane. Nuko uri kwibaza. Ndanezerewe kugera hano hano. Ni mu ndabyo hari guhumura neza. Oh my god. Hararyoshye. Namenye ko ukundi ndabo. Ndazikunda no kuvuga nta mavuta yawe agomba kuzura. Nge najya no munsi y'igiti bakahafatira video ariko hari natiyo cyane. Ya. J'aime beaucoup la nature. Bira nagaragara. Maze iminsi rero mvuga icyongereza cyinshi kanko kubitinka. Ariko nuko uri kwimana. Akazi narindi gukora kari bicyongereza cyinshi. Abanyamahanga. Ewe we, n'abanyamahanga. Bakoresha icyongereza. Bazi iminsi ndi bicyongereza cyinshi. Sha wambara ukadutakanja kudibyibibwiriza biri mu cyongereza. Ndabishaka no kuri muntu ndebye ukabona urankunze. Mfite cyane nkuko tonto yemi yarabivuze. Mfite cyane yitwa mwafashwe ryari official. Narayibabwiye ko ndashaka kujya nzishyiraho na hano ndashaka nikora hari anza bikora ntano kwa none mu rugo ndanagushimira cyane kuko wanyakire kandi nkugireho umugisha amina mukunde tonto yikuzo n'umutonto haleluya ngiye kugusengera rero utuganize ijambo ry'Imana se wambabere nkabanza nkasuza abantu bo kwihumura eh nokuri nokuri abantu batari bamperutse nokuri ndabahobeye cyane ndabakunda kwihumura niho hantu njyangira nkumva ndahumuritse nange ubwanjye yashimira Imana naje hano nange mfite ukuntu muri ngewe arukuntu numvaga noneho bitewe na message n'Imana aririmo kuma nkumva ndashariri iyi arukuntu nari imeze nkumva uretse no mu mwuka nkumva no mu mubiri arukuntu harimo akantu ariko ndashimira Imana urahumurijwe nanjye nakirihumbye rero muntu dukurikiye utari wakana subscribe nkuko tonte iravuba kubiteho naje kandi noneho n'ibintu Imana impaye n'ibintu byihumure wow n'ukuri kose ari message Imana impaye yihumure si kuri cano ni ihumure ku bantu bose bo mwisi ni ihumure Hari abantu bakunze ukuntu wambara my friend. Nambara ikizi. Nyine gutyo uwo wambaye kubigaragara ko uri umuntu wikwije neza. Nikwiza. Sha ntabyo nikwije, mbuse ndikwije. Uziko nikwije hano habatagaragara. Oya ugiye gufunga. Ahubwo ndakiga kwambara. Ariko nyine ku rwego ndiho biraho. Ni bruise nambara nkunda bruise cyane. Wow. Nkunda bruise cyane nakenda kataguhambira nakenda kayaga gacamo bruise cyane. Buryo niyo nyambaye mba numva ntari. Sharero reka nkubwira akantu ka. Umuntu ukunda nambara impani guhumugisha hari nubira ko ati mbega. Munsi wakoze ubukwe. Eh izi kamera zizaba ziteye ahantu natavuze. Harabibwiye wasanga. Asanga bizaza. Ubu bukwe rero. Ngenda muhamagaze mu izina rya Yesu amvanira ibintu mu nzira. Ariko arahari. Ntanteza abantu bo kwihumure ngo bagire ngo nashyirire. Ngenda mugira. Shirize. Ase bani shirirata. Siko n'umuntu tugura inyanya mbira ngo shari ngo waje ngo nkakongeze. Ubwo ni fiat. Oya nanone fiance se fiance ntibira confirm ni umukunzi
Erega biraryoha yari muri miri rwacu. Bagutinya baravuga bati umugabo wa Sandrina rero urumva Sandrina ari muri baba mama cyangwa bakobwa ubona bashizama. Bari kare. Bashizama. Ikinyarwanda kiza no gushira manga. Nabiri ariko bivuga. Oya ndabizi ko ndayashize. Gushira manga. Nana bakavuga bati umukobwa ko ashiza manga. Nagakeneye umugabo witonze cyane. So ntago mbitindaho. Kubera ngira blague nyinshi a Paris yo kuba ndi mu buzima bw'imabwo bwa bwiyobokamana cyangwa se muri mwivuga butuma. Buzima bw'ubwo. Hirya yahongira blague nyinshi cyane. Cyane cyane buriya cyane cyane. Abantu tubana bo barabizi ahantu nicaye ntarungupe. Niye. Blague zanjye ziba ziri hejuru. N'uguri kw'Imana. Ariko iyo bigeze muri mu muhamagaro I try to be serious kugira ngo wenda n'umuntu nkurikiye abone ko. Yeah. Rega na Yesu buraya yagira gukuntu aba mu bigishwa nyine bameze neza bakaganira abwira ati iminsi ingahe nzaba ngiye atizagenda ujya hehe udusige baganiraga ariko yagera mu rusengero yasanga abatipemo baracururizamo beko betinye soranze ubuzima tubayemo ntabwo ari ubuzima bwo gukora tumeze gutya oya uragira aho ngaho ukacya ku maso utari kamirifu ugomba gucya oya nani mpamvu nta n'Imana bura n'Imana nayo iri kuru cyane ikuru nje kubivugaho Imana iri kuru cyane Imana ni nziza Imana iguhe umugisha rero hanyuma rero reka ngirirwe umugisha wo kugusabira njye biranshimishije nkunda ibintu byiza nkunda iyo mbonye improvement numva niba narahicaye ntazi hari nkabona zirahari ngomba kubyishimira amen amen Imana iba umugisha kandi turawakiriye Data turagushimye kuri umutunzi w'imbabazi tubonye undi mwanya udasanzwe n'umwanya w'agaciro nta kiguzi twishyuye kugira ngo uyu munsi tube turi amahoro nta kiguzi twatanze kandi ibindi byose mu isi turabyishyurira igiciro kiri hejuru ariko muri uyu mwanya turiho turi bazima ata kiguzi twatanze benshi bagiye ntibakiriho bageze ahacecekerwa n'abadukurikiye bavuye gushingura abantu babo ariko suko hari byaha bakoze ngo bari impamvu yo gupfa kwabo ahubwo nuko mwisi umwanditsi w'umuhanga yavuze ngo mwisi mbonye munsi y'ijuru umubabaro mwishi nuko hari igihe cyo guseka n'igihe cyo kurira nkuko yabyanditse arangije aravuga ngo hari igihe cyo guseka no kubabara turi guseka ko turi bazima ariko harabarwaye ubakize kuko barwaye Muntu wese ugiye kureba iyi video afite urubanza umuburanire. Muntu wese ugiye kureba iyi video akeneye urubyaro umuhe kubyara. Akeneye kubaka umuhe kubaka umuho bazabana w'umugisha. Akeneye ibyangombwa data umuburanire. Ari imfubyi yabuze uko ibigenza uhagarare mu mwanya wa se kuko avuze ngo uri se w'imfubyi zose. Uhagarare mu mwanya w'umugabo kuri uyu mupfakazi wabuze uko bigenza. Urengera uyu muntu utari kubona hari buze guca mucira inzira kugira ngo abashe kwakira ihumure n'ahumurizwe umuntu wese ugiye kureba iyi video adukurikira ari muri America adukurikira ari ku mugabane w'Uburayi adukurikira ari muri Australia adukurikira ari ku mugabane wa Asia cyangwa se hano muri Afrika cyangwa se aho hari wasanga ari impunzi yarabujijwe uburenganzira bwe data ndakwinginze kugira ngo umuntu wese aze guhembukira muri iki kiganiro kandi umugisha wabane na mushiki wacu n'umukobwa wawe kuko wamuteguye kugira ngo abashe gutanga iby'umumaro naba ariwe mwuka w'Imana mushoboreshe ndasaba kugira ngo amaraso yawe Kristo azenguruke iki cyumba twicayemo kandi amaraso yawe twikira umuntu wese ugiye kureba iyi video nuzayisangiza undi nawe azahabwa umugisha icyoro cyo kigaragare munsi y'iki gisenge nanjye ntaba ari nge ugiye kuyobora iki kiganiro kuko ngiye kwandika ubuhanga bw'ibyuma mu izina rya Yesu Kristo twese tugabana umugisha Ndabizi neza ko hari abantu bari mu bitaro ndabizi neza ko hari abantu bari mu nzu y'imbohe ndabizi neza ko hari abantu bubitse imitwe ndabizi neza ko hari abantu ingo zirimo ziravuza minduru ndabizi neza ko hari abantu bafite agahinda bicaye bubitse imitwe barwaye depression ndabizi neza ko hari abantu bari kuvuga ngo ese data arahari ariko biyereke ubwo natwe twiyeretse muri uyu mwanya byose tubisabye twizeye mu izina ry'umwana ukunda Yesu Kristo Amen. Karibu rero. Amen. Yesu ashimwe cyane. Munyemere nanone tubahe ikaze kandi tubararikiye nanone kubana natwe. Niba wafunguye video tujya twingingira abantu kuyiyumva bakayirangiza
biba byiza kandi birafasha ukaza kuza gutera commentaire nubundi wabonye icyo n'impamvu cyangwa se wa ushyiraho comment wabanje kureba impamvu yishyizeho apana kumva gusa ngo yituvuga ya witonda cyane kugira ngo bize kuza kugufasha kandi bifashe n'ubugingo bwawe. Well, nitwa Uwihore Sandrine, ndumukobwa nongere mbibwire mvuga ubutumwa bwiza cyangwa se namaze ubutumwa bwiza inkuru nziza y'agakiza k'Imana. Numva ntewe ishema nabyo cyane kuko data ni umwami kandi hashimwe Imana kuko abo yamenye kera yarabatsindishije yaranabatoranyije Imana ishimwe. Nanjye ndi umwe mu bantu Imana yagiriye neza, ndi umwe mu bantu Imana yeretse urukundo, niyo mpamvu nje kuvuga ku rukundo rw'Imana. Ndi umwe mu bantu Imana yeretse impuhwe, niyo mpamvu nje kuvuga ku mpuhwe z'Imana. Ndi umwe mu bantu Imana yeretse ubugwaneza, niyo mpamvu nje kuvuga ku bugwaneza bw'Imana. Ndi umwe mu bantu Imana ikuye kure, niyo mpamvu nje kubwira abantu bari kure. Ndi umwe mu bantu Imana igira icyizere, niyo mpamvu nje kubwira abantu ko Imana igirira abantu icyizere. Hashimwe Imana ko tuje kuyivuga neza, Imana ishimwe. Uyu munsi hari cyanditswe nkunda kuvuga cyane. Akenshi nivuze muri video zose nkunda gukora icyo cyanditswe ntago birangora gusoza ntakivuze. Icyo cyanditswe nje kugira ngo tuvugeho, tuganireho, tukijyemo bitewe n'uko Imana ikiduhaye. Kandi mbere yo kuza hano narasenze. Maze iminsi mpuze ndi mu bintu byinshi, ariko mu bintu byinshi nta cyandutiye gusenga Imana. Mu mwanya mukeya nagize cyangwa muremure, nagizemo na time yo gusenga Imana kuko numvaga nshaka kuza imbere y'abantu b'Imana mfite package ihagije, mfite icyo kuvuga gihagije. Hashimwe Imana rero idukoze ku mutima, yarangiza ikaduhereza icyo kuvuga, Imana ishimwe. Hanyuma nshimira abantu munkunda, abantu munyita, abantu mumpamagara. Niba ukurikiye none ahangaha, Yesu aguha umugisha, Yesu akugire neza. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana ibice bitatu umurongo waho wa 16. Nuza kuza kureba video zose ziri hano ku ihumure n'ahandi, uraza kuza gusa no kuri mwafashwe rya ofisho, uraza gusanga iki cyanditswe nkunda kukivuga cyane ko namamaze ubutumwa bwiza bw'agakiza k'Imana. Rero nasenze Imana mbere yuko iza kumbwira ibindi cyangwa se mbere yuko data mpereza indi message. Mana irambwira ngo ninze mbwira abantu bayo. Nawe urimo wowe udukurikiye none ahangaha, Imana ihabwe icyubahiro. Yohana ibice bitatu umurongo wa 16 horanditse ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho, Imana ishimwe. Ni cyanditswe tuzi cyane, abantu benshi bajya kubatizwa barakibwirwa, abantu benshi bajya kubwirizwa kuza kwitaba agakiza cyangwa se kwitaba Imana ari bazima kaba ariko bivuga barakibwirizwa. Abantu benshi bari kubwirizwa kuva mu byaha barakibwirizwa. Usanga ari umurongo, ni common verse iri so lovely, ni umurongo mwiza uzwi cyane kandi ukunzwe n'abantu benshi. Nta muntu wasanga uyu murongo atawuzi, ashobora kuba atazi ukuntu ari buze kuza kubitondeka neza nk'uko nguko mbisomye, ariko usanga afiteho notion kuri uyu murongo, Imana itugire neza. Biravuze ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane. Nasomye ibyanditswe mereye mu itangiranira mu byahishuwe, aho nabashije gusoma hose nasanze urukundo rw'Imana rwiganje, nasanze ineza y'Imana yiganje, nasanze kubaho kw'Imana kwiganje, nasanze Imana ari urukundo. Niyo mpamvu nje kukubwira ngo data ni urukundo, Imana ni urukundo. Yesu atugire neza cyane. Usomye ugahera mu itangira Adamu na Eva bacumura, ubwo nihutishije ugasanga ukuntu bacumuye, barangiza bamenya ko bacumuye bakirukanka. Biravuga ngo Imana yaje kubara nk'uko ari isanzwe iza kubaganiriza, irababura. Imaze kubabura ihamagara Adamu, iramaza ngo uri hehe? Adamu aravuga ngo nihishe, numvise imirindi yawe, ndihisha, ndiruka, ndihisha. Hanyuma Imana igirana nawe ikiganiro kigufi, iramaza ngo ko wirukanse, aza kuza kubwira Imana ngo ni umugore wampaye, niwe wagize gutya na gutya. Umugore nawe Imana imubajije aravuga ngo ni inzoka. Inzoka nayo buriye wari kuyihakanwa, yari kuza kubwira Imana ikayibwira ngo ni ikibazo niwe wandemye. Nuko ngo ubundi ko Sadamu yakoze hariya ni ukutemera icyaha ahubwo akagihirikira ku wundi, uwagihirikiyeho nawe akagihirikira ku nzoka. Inzoka nayo waza kuza kuyiha umunwa hariya ahantu yagombaga kugira ikintu ivuga. Ariko turashimira Imana itajya yita ku ntege nke zacu, turashimira Imana ijya ibasha kutwumva kabone nubwo abantu batatwumva, ariko Imana ikatwumva. Hanyuma biza kuza gukomera aho ngaho, Imana ngira ngo yabashakiye ubucocero, ibaremera akantu, ibahereza utuntu two kwikingaho kuburwa urukundo Imana. Iza kuza kuba ari ingome ako kanya iba yarabarangije. Ariko hashimwe data wa twese kuko ari umukozi w'umuhanga kandi kuko ari umurengezi. Biraza kuza birakomeza ku gihe cya Kayini n'Abeli, Kayini yica Abeli birakomera, biraza kuza birazamuka bigera ku rwego Aburahamu.
ubwo nihutishije imana imubwira ngo genda uhaguru kuve mu gihugu kiwanyu njashimira imana kubwo umuhamagaro ibishaka guhamagara abantu njashimira imana kubwo ubutumwa bwiza imana ibishaka ko abantu bamenya njashimira imana ko ari urukundo kuko imana ni iguterura ikakuvana muri nyabingizi wanyu imana ni iguterura ikakuvana mu kabari imana ni iguterura ikakuvana mu bari imana ni iguterura ikakuvana hirya no hino hanyuma imana ibwira Aburahamu ngo haguruka kubwo kumvira imana Aburahamu arahaguruka biza kuza gukomera ariko dushimira imana umunsi umwe imana iza kuza kubwira Aburahamu iramubwira ngo rero ndashaka kuza kuntambira Isaka ndashaka yuko umereza Isaka abantu benshi mu minsi ishize barabyitwaje bari abantu amafaranga menshi bababwira ngo nibatange ba Isaka wawe imana iturengere cyane ugasanga umuntu mu byukuri nawe ntashinga ngo abyine ariko ugasanga asabwa ibirenze ngo imana yavuze ngo atambe Isaka Isaka na Aburahamu wamwatswe hanyuma agiye no kumutanga imana irabizanga imana yishakira igitambo yesa tujyane neza cyane hanyuma biriya byarimo bishushanya ukuntu yesa azaza agacungura abantu byari imana imitesting umutima wa Aburahamu kugira ngo irebe urukundo Aburahamu akunze imana imana iturengere cyane ariko imana imaze kubona ko Aburahamu yamaramaje niho hantu yesa imvuga ngo Aburahamu reba hakurya mu gihe imana imwereka ikindi gitambo imana yishakira igitambo umusozi wa mori birakomeza birazamuka bigera ku rwego nayo nangira ngo inkuru ze murazizi umunsi yangaga kumvira imana ariko yarangiza imana imutumye inenewe ngira ngo akigira itarushishi hanyuma biza kuza gukomera biba ngombwa kuba mujugunya munda y'urufi nawe buryo ashushanyaga umunsi yesa azaza yarangiza agapfa akamara munda y'isi cyangwa se mu gituro iminsi itatu ariko ku munsi waho wa nyuma akaza kuza kuzuka niwe ngo urukundo rw'imana rwahoze rwimanifesta na mbere uko twe tubona na mbere yuko tubaho urukundo rw'Imana rwari ruhari birazamuka birazirungutana birakomeza biragenda singiye gutinda muri izi nkuru hanyuma bigera ku rwego Yesu gihe yazaga ubwo nihutishije nabaraba yakijijwe kuko Yesu yaje Imana iturengere cyane mwibaze urukundo rw'Imana rubashe gusanga umuntu atari yanatura rubashe gusanga umuntu atari yagira n'ikintu akora rubashe gusanga urukundo rw'Imana rukurebera kure rukabasha kugutwikira muri izo ntege nkeya ufite kandi wowe n'umutima utari wamenya kugomba no kuva muri ibyo bintu ariko urukundo rw'Imana rugahita rumenya kugomba kuvayo Yesu aturengere cyane biravuze ngo umunsi umwe baraba yarafunze amaze igihe kinini cyari igisambo cyari cyarayogoshe karitsiye cyari igisambo cyari harwa niko birivuga ariko Yesu bagiye kujya kumubamba umwami arabaza ngo mbese hagati y'abaraba na Yesu tubohore nde abantu bisanga basakuje ngo babohorerwe baraba ariko byari mu mugambi w'Imana ashuti y'umusaraba Imana iturengere cyane hanyuma ibintu biriza kuza gukomeza yasajya bajyanwa kubambwa ariko mbere yuko aza kuza kubambwa ngo atange Imana idufashe tubona ko yabambwe hagati y'ibisambo bibiri ariko kimwe gisanga cyabwiye kigenzi cyacyo ngo ariko tugire ibintu tuvugana niho hantu njya mbwira abantu ngo Imana idukunda tutarayikunda njyewe simfite urukundo rwakunda Imana ahubwo kubwo urukundo Imana inkunda nanjye ibasha kumpereza urukundo nyikunda iki kintu kiza kuza kumvikana neza wowe nta rukundo ufite wakunda Imana ahubwo kuko Imana igukunda ibasha no kugushoboza kuyikunda Imana idufashe nta kintu we wakimarira Imana idasarutse mu buzima bwawe wowe ntago ufite urukundo rwakunda mugenzi wawe keretse Imana wabanje kuyibona biravuga ngo kunda mugenzi wawe nkuko wikunda ariko dushobozwa byose na Kristo ntushobora kugira imbaraga zibabarira umuntu mu gihe Yesu ataricara mu mutima wawe ntushobora kugira imbaraga zibohora umuntu utarakira imbaraga z'Imana muri wowe igihe cyose wamaze kwakira imbaraga z'Imana muri wowe nibwo ubashishwa gukora ibintu byananiye abantu niho hantu Daniyeli yavuze ngo abantu bazi Imana yo bazakomera hanyuma nibamara gukomera bakora iby'ubutwari bivuze ngo urabanza ukamenya Imana urabanza ukakira Imana wamara kwakira Imana ikakubashisha gukora ibintu abandi badashoboye niho hantu uzasanga witandukanije kandi abandi biri kubananira niho hantu uzasanga wavuze ashoboka kubera ko abandi kuvuga guno byaba byose byababanye kibazo niho hantu uzasanga uri kwirinda abandi kwiyandarika bibisha niho hantu uzasanga wifata mu mvugo no mu ngeso kubera ko wamaze kwakira Imana mu mutima wawe Imana iturengere cyane nari mvuze ngo wowe nta kintu ushoboye kuba wakifasha umva nkubwire no kuba wabyuka ugashyira amaguru kuri kukumurira umbese ukicara ku modoka ukajya kuri vora ugatwara nuko Imana iba yakubengutse ikagushyira mu mubare w'abari muramuke kuba wabyuka ukajya mu mangazine yawe nuko Imana iba yagusutseho rwa rukundo nawe ukaramuka Dawidi yigize abwira Imana arebwa ngo ndakubwira nutangirira neza nkihumeka nkiri muzima uzangira neza napfuye aravuga ngo Imana ni yabazima Imana iturengere cyane wowe nta kintu na kimwe wakwishoboza ntacyo wakifashisha tubonye abantu bari mu bitaro bari muri bombone umwuka waheze tubonye abantu naho nciye mu kanya impanuka yabaye nciye ahantu
kwasteri yakubitanya na moto ndavuga nti ndatangaye umukiza ndavuga nti uru ni urukundo rwawe rungose nta kintu we wakibashisha ubyuka mu gitondo ziko biri bukunde umunsi ukaza kurangira byanze ubyuka mu gitondo ufashe igiti uvuga ngo ngiye gushakisha ukaza kuza gutaha nta n'ibihumbi bibiri ufite muvuga ubyuka mu gitondo ugakingura amangazini ukavuga ngo nange ndashaka gukora nk'abandi bikaza kurangira utashye at the end of the day nta kintu utahanye kubera iki hari ukunijiru risa n'irifunze ku buzima bwa ndashaka kubwira umuntu udukurikiye none ahanga ngo nta kintu wakibashisha nta kintu we wakora kugira ngo ubashe kugira ikintu ugeraho imana idutabare bira tubwiye ahantu dusomye wenda mbere yuko magera ibi bisambo bibiri biraganira bigirana ikiganiro kimwe kibwira ikindi biravugana aho ngaho yesu yibereye mu buribwe birashoboka mbese nawe yashaririwe byakomeye umusaraba wabaye umusaraba ariko igisambo kibwira ikindi kiti twebwe turabizi twebwe ntabwo dushobotse twebwe twaracumuye twebwe turi ibisambo karitsiye twari iby'amazu twarayatoboye abagore twabafashe ku ngufu twakoze ibyangwa n'amaso y'Imana twebwe turi ibisambo Imana idutabare ariko se nk'uyu nguyu arakora iki hano kimwe kibwira Yesu kiremwa ngo ni ukuri niba uri umwana w'Imana koko ikiza w'Imana urekuri uyu musaraba tujye dushimira uyu mugabo kubera ko yarihanganye kugera ku mwuka we wa nyuma kimwe kibwira Yesu kiremwa ngo niba uri umwana w'Imana koko ndakubwiye ngaho wigize rambo wari warigize jetri wari warigeze udashobotse muri karitsiye ngo wiguzura abantu wirirwa wigize sinakubwira ngaho Imana urekuri uyu musaraba gisa nkaho kimwishimye hejuru nivuga rambo muze kuza kwihangana nagatarimo abantu benshi bakoresha ku muntu uri gukora ibintu mbese ku bintu bya mbese yishyizeho muze kuza kwihangana nta yindi intention hanyuma bibiri ravuze ngo Yesu akimara kubyumva aratuza hanyuma kigenzi cy'icyo gisambo kibwira Yesu ngo rata ndabizi neza kuri umwana w'Imana ndabizi neza kuri Kristo kigira ihishurirwa kigira iyerekwa kimanitse ndashimira Imana ko iki gisambo nta masengesho kigize gikora iki gisambo nta niba ture cyagiyemo iki gisambo nta korari cyaririmbyemo iki gisambo nta hantu kigira gifasha imfubyi iki gisambo nta hantu na hamwe bibiri tweretse ko kigira gikora imirimo yo gukiranuka kugeza ku munsi wacyo wa nyuma kisanze kimanitse hejuru kubera ko hitwaga inyabihanga Imana idutabare ariko gitangira kugira ihishurirwa kireva ngo reka nsambe njyenyine reka mfe njyenyine reka nimenye ubwanjye kuri uyu musaraba gitangira kubwira Yesu kibubwe ngo ndakuzi neza kibubwe ngo ndumva ndimo ndaguhishurirwa ndikumva hari ukuntu ndikumva imbaraga kuri uwo musaraba uriho ndikumva imbaraga ndikumva kuri uwo musaraba azabasha kunkura hano gitangira kugira ikintu bitishurirwa kirangije kibwira Yesu kiramubwira ngo ni ukuri ndabizi neza rata ndabizi neza njyewe ndi umunyabyaha ariko nongeye gusobanukirwa ko we nta cyaha wakoze gica bugufi mu mutima Yesu nawe ndamushimiye nakubwiye ngo Imana itakurengera nta muntu wakurengera ineza y'Imana itakubayeho ntacyo wakifasha mbese itabwira iki gisambara kibwira ati tuza nabibonye ko ufite guca bugufi tuza nabibonye ko ufite kwigengesera tuza nabibonye ko ushaka nawe izindi mbaraga tuza nabibonye ko uri gushaka andi mahirwe ya kabiri tuza nabibonye ko hari ikintu ushaka mu maso yawe ndikubyumva ndikwinjira mu kirere cy'umwuka nkumva ntabwo uzanzwe ndikumva ushaka ubugingo kandi ku munota wa nyuma umva nkubwire Imana yaguhereza ubugingo no ku munota wa nyuma Imana ishimwe biravuze ngo iki gisambo Yesu agihereza ihumure Yesu agihereza ituze Yesu agihereza ubuzima Yesu agihereza inkuru nziza kandi karitsiye cyabayeho bagitera amabuye cyabayeho bagifunga cyabayeho kugera ku rwego cyakatiwe nta neza kigize kibona kuko cyari igisambo ariko dushimire Yesu ndashimira Yesu Yesu ni inshuti y'abeza akaba inshuti y'ababi Yesu ni inshuti y'abagambanya akaba inshuti y'abajura Yesu ni inshuti y'amaraya reka mbabwire ndaje nzambivuge Yesu ntago yigize avuga neza aravuga ngo abazima ntago ari bo bakeneye muganga ahubwo abarwayi ni bo bakeneye umuganga mu minsi ishize maze iminsi iri gusenga Imana numva ari gusenga Imana nyibwira ntari kumana ko turi mu minsi mbona hari meze nk'ari ya nyuma nta kuntu waduha ubundi buryo bwo kukuvugamo nta kuntu waduha ubundi buryo bwo kukuvugamo nta kuntu waduha ubundi buryo bwo kukuvugamo Imana ishimwe ndi gusenga Imana iransanga ndafashijwe wihoreye Imana imereza amagambo y'ihumure irambwira ngo genda umbwirire abantu ko ntari Boko Haram ntabwo ndi Al-Qaeda ntabwo ndi Shabab ntabwo ndi Al-Shabab Imana sintera hatandatu Imana ni urukundo Imana ishimwe Imana ni urukundo data wa twese ahimbazwe Yesu akimara ku destiny for a grand Yesu akimara kuba ari kuri uyu musaraba ahita abwira iki gisamba ati humura wowe tuza utuze umutima kubera ko mu madakika makeya mu kanya nk'ako
guhumbya mugahe gato gusa mugahe kagufiya mugahe utatekereza uraba wicaranye nanjye muri paradiso imana y'amahoro himbazwe ndashimira Yesu ubasha guhereza agacira kagahereza reka nkubwire ushobora kubukurikira ihumure none ahanga ndajeze ninjire muri message neza ushobora kukurikira ihumure none ahanga uvuga ariko ahantu hose nkanze kubambwira ko imana ari umwicanyi ahantu hose nkanze kubambwira ko imana itumaze ahantu hose nkanze kubambwira ko imana ije bimeze bitareka nkubwira imana ni urukundo nshuti y'umusara iyiza kuza kuba yaraduciye urukundo njye ntago mba nicaye hano iyiza kuza kuba yaranciye ko nakiranukaga mu isi yashize ntago byari gukunda imana iyiza kuza kuba yaranciye ko natanze icya cumi cyinshi ntago byari kuvamo imana iyiza kuza kunshaka inciye ko naririmbye neza ntago byari gukunda kuko aho naririmbaga ndahazi imana iturengere cyane tatsuruhimbi nza kuruhimbi kuza kuvuga imana no kwiririmbira ariko mvuye ahantu hirya hanga mu kabari mvuye hanga mu buzima bwo gupfundikanya mvuye hanga mu buzima buteye isoni njya hahise hanjye sinjya amahisha niyo mpamvu njya mbwira n'abantu umuntu uzana ahahishe ngaje kuhagukubitisha bari gukora ubusa kuko ntago twibarira ahahise twibarira aho turi kandi tukirebera aho tuzajya imana ishimwe biravuze ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umuntu wese umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho umva nkubwire urankurikiye bakubwira ko imana izakwica nanjye ntumwe mu bundi reka mvuga aka kantu umuhanuzi ashaka kuzakwishyura ko agati mbonye imana ibamara nanjye mu minsi ishize nari mbamere nawe mvuga ntubwo bwibone bwanyu n'ubuki birumvikana imana itanga mesaje bitewe n'igihe ariko nanone imana itanga mesaje bitewe n'igihe ndongera mbivuga imana itanga mesaje bitewe n'igihe hari ukuntu tubwira abantu imana bakumva hari ko imana ari kayida ari nk'umutwe w'iterabwoba hari ukuntu tubwira abantu imana abantu bakumva ko imana ari nka boko haramu yo muri nigeria hari ukuntu tubwira abantu imana abantu bakumva ni alishababu y'iyo haruguru hari ukuntu tubwira abantu imana bakumva ko imana ari nka efudere nje kubwira abantu ngo imana ntago ari efudere imana ntago ari alikayida imana si alishababu imana ntago ari umutwe w'iterabwoba imana ni urukundo imana iturengera biravuze ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane bivuze ngo iza kuza kuba itagira urukundo yari kubihorera imana iza kuza kuba itagira urukundo yari kutureka iza kuza kuba itagira urukundo yari kubaraturetse ntago iba yaranguyeho mvuye ntago iba yaransohoyeho nari nicaye ntago iba yaransimbukije iriya mihanda imana iza kuza kuba itari urukundo imana iba yaratwihoreye aho twari turi ko si bumvuga iki mwuka byaramwe mvuga iki ko tubonye abashumba baje kwambara umwenda w'ubushumba kandi barahoze imihanda mvuga iki ko mbonye abashumba imana yambitse iriya kora pasitorari bari ibisambo birirwa baca abantu imitsi yo ku majosi mvuga iki ko mbonye abantu imana ihaye icyubahiro bakicara mu ntebe ziremereye kandi bari hasi barya imifungo y'ibijumba nze kuza kuvuga iki ko mbonye abantu imana yicaje hejuru abantu imana ihaye kugenda mu mamodoka baragenzaga ibirenge nta n'inkweto zo kwambara nze mbabwira iki ko mbonye abantu imana ibahereza amagorofa barababaga muri nyakatsi nze mbabwira iki ko mbonye abantu bicaye mu myanya y'icyubahiro y'amaguverinoma hano hejuru kandi barize bagenza ibirenge mu birometero nze mbabwira iki ko nabonye imana data wa twese ari urukundo imana iturengere maze iminsi ndi gusenga imana numva umutima wanjye ubaboye ndi kuyibwira ntuwiteka ese ni hari ukuntu twakubwiye abantu yego hari ukuntu waduhaye ubutumwa turaza turabutambutsa abantu benshi aho kugira ngo baze bakugane ahubwo abantu benshi baraguhunga maze iminsi ndi kubibwira imana nje kubabwira ngo imana ni urukundo uze kuza gusoma bibiliya uraza kuza gusanga itaracira urubanza aha rahabu ahubwo rahabu yarokowe nuko Yesu we mu mahanga yose imana we sinzi ibintu nshya kuvuga aha hantu birakomeye imana mwijire dutabare nuza kuza gusanga uraza kuza gusanga dawidi imana itari kumutwikira hejuru yo gutuma umugore mu buriri yarangiza akajya hejuru ku nkike akajya kuramba kawuriya yarangiza akamuzana nawe akamukorera ibyo mwumvishije yarangiza agafata na wuriya akamwicisha inkota muraza kuza gusanga imana itari kuba ari urukundo ntago iba yaramwihoreye iba yaramwishe ariko hashimwe imana y'amahoro ijya ibasha kugaruka ku bantu reka nsuhuze abagabo bamwe mbahe na pole abagabo benshi baduteje ibibazo muri iyi mihanda umugabo ufite umugore we mwiza njyewe njya nikompara hari abo njya nikompara nabo nkasanga ndi nka ugatuma buriya dawidi ejo bundi nahoze nsamiki cyanditswe ndatangara dawidi asiga umugore mu buriri kandi uyu mugore ntiyari umwana w'umwami amusiga mu buriri arangije ajya kureba umwana w'umugaragu nduzi ko ari umugaragu ku bantu bamwe mbabwira iki kintu imana ishobora kunyicaza hano nkaba ndi kuvuga ibi hari abantu batatu cyangwa bane imana ishaka kurokora ubuzima bwabo we rero wabireba ukavuga uti uratangiye gutandukira imana irica ndabizi nanjye ko yica kandi itinda no kurakara ibyo ni ibintu nzi neza ndabizi neza ko na uza yamwiciye aho ngaho ashaka kuramira isanduku y'imana ijya kwa obedidomu ndabizi neza ko imana yica kubera ko na herode inda zaraguye nzabibabwira ndabizi ko imana yica yafashe na ebukadinezari imujyana mu ishyamba ndabizi ariko this time mureke tuvugeho gatoya duhamagarira indaya kuza gukizwa
abadandaza amagara duhamagarire ibisambo kuza kwitaba imana duhamagarire ibisuma kuza kwitaba imana duhamagare abantu bari hirya no hino kuza kwitaba imana bakiriho kuko naje gutangara namaze iminsi ndi gusenga imana mbwira imana ariko mana aho ntabwo dushobora kuba turi kukuvuga hari ukuntu imana iduhereza message nifuhe niki tukaza tukazikubita aho ngaho ntabwo ndi kwisubira ku byo navuze cyangwa kuki ntabwo nenda kwisubira ngo nzababwira ko izabacucuma neza neza cyane rwose nanjye nimo umunsi natanduke nage zancucuma izanandiha ariko icyo ndi kuvuga none aha ngaho hari umuntu umwe cyangwa babiri bakeneye kuza kumvira ihumure bakavuga bati burya bwose burya imana nanjye iranshaka mana ishimwe cyane mbese hari abantu imana ishaka kugarura nuza kuza gushyiraho kumva ntibikureba wigendere tujye tubwira abantu rwose tunababohore nuza kuza kumva imana uyifashe muri angere y'umwicanyi utayifata nk'umukiza uwushyiraho wigendere nuko nguko ibintu biba bimeze ariko ndumva nje kubwira abantu ko imana ari urukundo biravuze ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane ibyo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umuntu wese umwizera uyu mwana naje kuza ndi kubitekereza ndi kuvuga ngo ikintu imana igukeneyeho ntabwo ari ikindi ntabwo imana tuzajya mu ijuru kuko twatuye mu magorofa maremare ntabwo tuzajya mu ijuru kuko twagiye kurangura Canada cyangwa China ntabwo tuzajya mu ijuru kuko twacuruje muri Chicago cyangwa muri downtown ntabwo tuzajya mu ijuru kubera ko twabaye abanyacyubahiro gikomeye ntabwo tuzajya mu ijuru kuko twubatse amazina hano ku isi tuzajya mu ijuru kuko twizeye Yesu biravuze ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane ibyo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umuntu wese umwizera atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho nje kubwira abadandaza amagara nje kubwira ibisambo nje kubwira abana bo mu muhanda nje kubwira buri muntu wese unyumva nje kubwira wowe wakoze ibyaha ukiciraho iteka nje kukubwira wowe wikinisha bukarinda bucya nje kukubwira wowe usambanye ukumvura deprime ku rwego wakiyahura nje kukubwira wowe imiryango yigije kubera ubutinganyi nje kukubwira wowe uri gukora ibyangwa n'amaso y'imana ukumva wiciyeho iteka nje kukubwira ngo haracyari amahirwe mu bantu imana yatanze umwana we kugira ngo babeho nawe babone ubugingo buhoraho nawe urimo mu bantu imana yatumye yijishura mu bantu batumye imana yijishura uyu mwana reka mbabwire ko mu ijuru ntawundi mwana wahasigaye yari Yesu wenyine yari ikinege nk'uko bibiri bivuze Yesu yari umwe gusa kuri se nta wundi wari uhari ngo baravukana imana yatanze Yesu ititaye ngo hari undi muntu wundi uhasigaye imana iremerera iramurekura iravuga ngo genda Yesu ndafashijwe mana data wa twese Yesu ari mu ijuru bibiri navuze ngo Yohana niwe wabibonaga nkuko abona abantu bose bananiwe abona abamarayika bananiwe ibizima bine byananiwe habura n'umuntu n'umwe wabumbura igitabo cyo kuza gucungura umuntu Yesu yicaye ku ntebe y'ubwami yicaye nk'igikomangoma mu bwami bwa se yicaye iburyo bw'imana data arebye ukuntu ibizima byananiwe hera harebye ukuntu abamarayika batacumuye bananiwe Yesu arebye ukuntu ijuru hose habaye bibigwari arebye ukuntu ba Mikayeli b'intambara arebye ukuntu ba Gabriyeli b'imiriro byanze abona ijuru riranze ariko hashimwe Yesu wamanutse biravuga ngo Yesu yahise ahaguruka afata iki gitabo cyari gihomesheje ubushishi arangije aragifata ngo arakibome n'ibimenyetso dushimire Yesu wakuyeho imiziro dushimire Yesu watwemeye dushimire Yesu wavuze ngo abahinde nzabemera nibanyemera dushimire Yesu wavuze ngo abanyamadagasikari nzabemera nibanyemera hashimwe Yesu wavuze ngo abafaransa nzabemera nibanyemera hashimwe Yesu wavuze ngo abanyamaseke bazanyemera nibanyemera nanjye nzabemera hashimwe Yesu wavuze ngo de salawaya de bevosere beforegra hashimwe Yesu wavuze ngo ibisambo nibinyemera nanjye nzabyemera hashimwe Yesu wavuze ngo abadandaza amagara nibanyemera nanjye nzabemera hashimwe Yesu wavuze ngo ibigendaro nibinyemera nanjye nzabyemera hashimwe Yesu wavuze ngo abadatunze nibanyemera nanjye nzabemera Imana ishimwe cyane Yesu ngo ahita ahaguruka ahita afata icyo kitabo ngo kibumbishije ibishije gihomesheje ubushishi arafata kubita hasi haravuga ati byananiranye nje kubikora byari ugucungura umuntu inama nicyo yari igamije none mise mfata umwanzuro ndimanukiye hashimwe Yesu wamanutse rata hashimwe Yesu wamanutse iyo Yesu atamanuka simba nicaye aha yari kujya ndeba akandebera muri amusiteri akandebera muri turubo akandebera muri konyage akandebera muri wewe nawe wirebe hahandi Imana idutabara hashimwe Yesu wamanutse akatwambura izina ribi biravuze ngo ijuru ryose ritarihinda umushyitsi abamarayika bose baca bugufi ibizima byose birubarara ijuru ritariturama ikintu bita ibyishimo Imana iranezerwa irishima iravuga ngo ni ukuri mwana wanjye erega nibyo koko umwana asa na se imfura igenda na se imfura igenda nka se ngaho manuka hatakaya ijuru ritarimwenyura ijuru riraturagara riraririmba ariko hashimwe Imana yemeye ko Yesu aza Yohana agiye kubyandika
avuga ngo kuko Imana yakunze abari mwisi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo indaya ziveyo, kugira ngo abasinzi baveyo, kugira ngo ibisambo biveyo, kugira ngo abadanazamagara nabivuze baveyo, kugira ngo abihebye baveyo, kugira ngo abagiye kwiyahura baveyo, kugira ngo abafite depression baveyo, kugira ngo abicanyi baveyo. Mbese hashimwe Imana. Yohana agiye kubyandika haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mwisi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Nta wundi ijuru risigaranye, ijuru ryari hekuye. Reka bariko mbivuga Mana we, ahantu ndafashijwe n'ukuri, nikumva nguwe neza mu mutima. Niba hari najyaga mbwira abantu ngo nabamaze inkuru nziza z'agakiza k'Imana, ariko bakibaza ko gakiza ni bwoko ki. Ako gakiza ndi kuvuga niko kica, mbese niko kanyica aha ngaha. Ako gakiza ndi kuvuga ukabona mbaye gutya, nako ngako ndi kukubwira nshuti yanjye. Ushobora kuba ushyizeho baraguciriye imanza. Nigize ntangara mu minsi yashize, abantu babaga bari mu nsengero, umuntu akakubwira ati ndagutenze, ati ndagutenze, ati ndagutenze. Ubusabo mwatenze mwe muri hehe? Muri hehe, muri hehe, muri hehe, muri hehe. Ko mwari mwarigize abacamanza mwicaye ku ntebe mukica abo mukijije mugashaka, mbese mukica abo mushaka mugakiza abo mushaka. Ubu muri hehe? Nzambabaze ukuntu mwaje gufatwa. Ubundi sinshobora kurangiza ikibwiriza ntabajije abantu ngo mwafashwe ryari. Ni naho n'izina ryavuye. Mwarakoze kumbatiza, rirahanyuze. Imana iturengere cyane. Umuntu akifata kuko ari perezida wa korari, afite amafaranga abandi ntayo bafite, akavuga ati buriya butinde n'ubundi iyo tugiye gusohoka ntabwo babona ayo batanga, n'ubundi baza kurya ku mitsi yacu. Are korari iraza kuza kujyamo umuntu ushoboye gutanga imisanzu, iraza kuza kujyamo umuntu ushoboye kugura inifomu, iraza kuza kujyamo umuntu umeze gutya na gutya. Ubu se mwe muri hehe? Nimumbabare munsubize. Muri hehe? Nizo nifomu zanyu zihenze ziri hehe? Muri hehe? Mani dutaba, muri hehe mwabashumba mwe mwumvaga ko muzashumba binza babi bikara mukabareka? Muri hehe? Muri hehe mwababyeyi mwe? Muri hehe? Umva itangazo nzanye, ntago ari mwe mwabacunguye. Kamba kubiteye inkuru ubundi nze ntayo. Umunsi umwe ngo padiri bari muri mu masaba, bari muri kwa kundi ngo na maki ni penitensiya, ubwo ngo padiri yicaye muri ka kumba ka penitensiya, noneho haza umuntu ngo aricara kwa kundi. Ubwo abagiyeyo murabyumva muzi ukuntu bimeze. Ngo umuntu aratura aravuga ati nukuri, aravuza ati yewe, arabyatuye kwa kundi. Ubwo turi kubyumva kimwe, padiri ngo ahita avuga ati ye baba we, ngo aratura nyine avuga ubusambanyi, avuga kwica, avuga buri kimwe cyose. Padiri ngo arabyumva aranya ati mbiskwada, ahita ahaguruka arigendera. Aravuga ati mbabarira ibyaha byose wakoze, ndumva nta kintu twavugana. Padiri agiye gusohoka, ndimo ndavuga ku rukundo rw'Imana. Nshuti, urukundo rw'Imana rurenze abagutenze, urukundo rw'Imana rusumbye abakwigijeyo, urukundo rw'Imana rusumbye abaguciye amazi, urukundo rw'Imana rusumbye babandi bagusubije inyuma, urukundo rw'Imana rusumbye bamwe bavuze ngo ntabwo uzayivugira neza, uzayivugira kuko ntaho agatuti katabo. Jyewe njya mbabwira ngo no mu isoko kabayo, no mu muhanda, no muri bisi, jyewe ntaze bisi rwose nkatega taxi. Wihangane niba mfashwe nkavuga nti buretse gato mbanze mbasengere mbere y'uko uru rugendo rutangira. Uraza kumbuza urinde wowe? Ngomba kugutama isengesho ngahita nimanukira. Ubwo urabyumvishe rata? Ubundi ntahana gatuti katari. Niba mvuye i Kigali nkajya Nyagatare, urambwira ko urwo rugendo rwose ndarukora rw'amasaha angahe nta kintu mvuze? Harimo abasinzira, harimo abagira gute, buretse gato na gati murahari? Ati turahari. Sawa, mwanyemerera seti? Bamwe bati yego, abandi bakakwihorera. Ako burya naho ndi wakwihoreye, burya ntabura kumva. Bati yesu araje, sha araje, bati araje. Bamwe bati wewe, arantu nigeze kujya ndi muri bisi na shoferi arafashwa ashaka gutavura. Aravuga ati ndumvisha Imana, byanciye ku kugenda muri bisi ni ukuri, ubu nsigaye nurira akamoto. Tanto ayikuza bari guseka. Kuko narabwirije ndi mu modoka, noneho shoferi ati ndimo ndayumva Imana, ati ndimo ndayumva Imana, ati ya. Ndavuga ntutaza kuza kuturenza mu ikorosi tukashiduka turi hepfo. Aragenda aparika mu cyapa ati basi mumpe nk'iminota ibiri abajya kwihagarika bajyayo, ati nanjye nsigare numva Imana. Ariko turashimye, nta hagatuti katari. Jya murimo ni furi, mwa gatuti se mwakaburiye. Ariko muri hehe buriya ra? Muri hehe? Abantu mwimye bututi Imana ikabubahera ahandi, muri hehe? Ata watwese we ngo shoferi abaparitse mahati ngaha bajya kwihajya nabivuze kumana nyagasani najya sinshobotse sitoka byose nayo bati ntabwo tontari kubaga ntabyo navuze. Aravuga ati abajya kwirwanaho ni mugende mwisayidiye vuba mugaruke, nanjye ndasigara numva Imana. Arabamanitse amaguru kuri vora, ubwo urumva yari yajemije nyine turi mu cyapa, ati ndimo ndayumva, ati yaya. Ndavuga ni Imana irarinda, ati yaga irarinda. Ndavuga ni yandi nzi impanuka, ntiyankuye kure. Ndavuga
amashuhusha mujya muyumva ndakurahi burya nuzaje uca ku muntu ya wewe zasekuranye ubyo ujyana uvuga witwa uwiteka niryo zina ryawe uri imana irinda abisiraheli uhora uri maso mbese uvu yikangukiye arewe njyewe iyo ndi gutambuka umuhanda nkabona hako byakomeye yego yose itazamura dawe uri mu ijuru ndi kuri moto da icyo gihe navuze imana ndavuga nti noneho rero niba rukunguka ibintu bimeze reka ibintu bya bisi za hano mu mugi ndyihorere kuko wenda akiri ibyo gihe n'ubundi nemo najya mu ntara ndavuga ati basi ninzajya nanajyamo nzajya ntuza kuko nshobora kuvuga imana ugashiduka dukoze impanuka kuko n'abashoferi bumva imana rega ushaka kuyivuga agahita ati ndayibutse ntari naza mu gishoferi ati ndi muri umukarani agahita ati ndayumvishije burya bose ntabwo baremeye vora hari n'abandi imana zihaye vuba izitije hari abo ivanye mu mizigo bari abakarani irangije irazi bakubita kuri vora bakajya birirwa bava kigali bajya nyagatare aka abakunzi banjye bari nyagatare yambuzana burya ushobora guca ubundi bintu by'imana emi hari ukuntu uvuga imana umuntu yari yihagazeho yegeze umuvu yayipa ari kugenda agira ngo wajya kubona ukabona arataratse ukavuga ati ngawo abakire bagine abasirimu tubwiriza bambaye rinete ujya kubona ukabona iyo utangiye kujya kubwiriza ahita azizamura akafunga akegeka akakwereka ko nta adakutuye mu izo karitsiye ariko yegeka ku maso ariko amatwi aba ari gukora sibyo arata ukayivuga ati karakantu ko nanzi ko nta kintu cyo kuvuga gafite nkaba numva gatangiye kunkombeka ukayivuga akaza kuza kumanuraho gatoya uriho urandeba arata akaza kuza kumanuraho gatoya akavuga ati bimeze bita ati nakumvishije agahita ahagurukana ituro kandi yari yihagaze turabasuhuje nawe mwigira abasirimu mana iyo yashatse kuyumvura yumva shuti urayumva pe padiri rero arangije azana ibintu by'imibare myinshi aravuga ati nta ibyo byaha byawe ntabwo ngiye nabivamo ati ibyo wakoze birahagije akiri gusohoka mu karyango ka iyo rumu nyine ya penetensi agiye kumva yumva igishyi kinini cyane bene ahangaha mu bitugu ati subira y'umusabire imbabazi siwe wamubambiwe ntagire umuntu uguhabya imana ni iyacu ntagire umuntu uza kuza kuko iyi ni iyacu ibyo ukora byose wemere kuba nawe imana ari iyawe ntihagire umuntu n'umwe uyigutandukanyaho umva ko imana igukunda no kuba ugenda ukaraye ukagaruka ni imana iba yahabaye ndashaka kuvuga imana mu bundi buryo emi no kuba ugenda ukajya kudandaza ukarara udandaza ukabona uratashye abandi imitwe bayibaraguye ni umugambi w'imana burya ntuzakine ntabwo imana ikurebera nonaha ndi umugabo ubihamya ikurebera ejo ndatangura urugero kugira ngo abantu baze kuza kunyuma mutaza kuza kuvuga ngo naje gushyigikira abakora inkoramabi imana iza kundebera mu myaka 2000 nawe ahahise hanyuma isi yashize nibereye pfira ndimo ndagenda mvuga nti ansira we mbabarira naranakundaga buriya no mu buzima busanzwe nkunda ushobora kuririmba sinumva ibintu uvuze ariko nkumva umuziki nkumva melodi nkumva uburyo gitari ziri kugenda zungikanya nkumva hari indirimbo nyinshi numva zo hanze z'ibiri nk'ibyarabu ibihinde haba harimo utuntu sinumva icyo bari kuvuga ariko numva melodi abantu b'abanyamuziki rero niko babayeho imana iza kuza kundebera muri nk'uyu mwana twareranywe nk'uyu mwana twareranywe buri joro ndamurota yesu umwana watuvanyeyo ibaza kurara buri joro urota umwana mbese imana yarakoze mu by'ukuri rero iza kuza kubindebera iza kuza kunsangaho noneho ni naho hantu nyashingira nenga barokore abantu bamwe biyita barokore harakure hagatangira guca imanza kandi ntazahana imana ikuvanye nshya mwagiye mutuza ko turi gushimira imana ushobora kundangira ukabona ntabwo nkushimishije ukavuga ngo urimo urakanura nk'indaya cyangwa uri gukanura nk'igisambo yosha mpita mvuga ati ahubwo uhabwe umugisha kuko unyibukije ko imana yandokoye ikankura aho ngaho ndaneje ubundi umugore yaranshekerera kumwe ati ye baba we ati disi we ati disi kubera nadutse mu rusengero mfite igikundiro cyinshi nahoze n'ubungubu ndi kuza mbitekereza ndi kubata ariko mpano ubundi bigenda bite uzi ko imana ikuzana mu rusengero igahita iguha igikundiro ku buryo sinzi ukuntu bigenda abantu rero bari aho ngaho b'igitsina gabo niba bahita babandi b'imigwiro mu rusengero ndetse bagati tubonye akanyogwe kaje kandi ntibamenye ko wiviriye hanze uri guhunga isi uyu mugore rero w'uyu mugabo yakubonye muri mbese umugabo akuri bubi aravuga ati antwariye umugabo kandi ntamenye ko ahubwo wowe uri umunyamuntu utifuza no kumutwara kubera ko uzi ahantu uba warasize abagabo mwabagore mujye mutwihanganira dufite aho tuvuye nshuti iyo dukenera abagabo yawe abantu bahanze emi mureke ibi byanyuma mufinira abantu bahanze bafite amafaranga iyi si irimo abagabo bafite umufungo umugabo arakubwira ati ariko ndakubaza ubundi harya ubundi nk'uteye inda nkahita nkubakira nk'inzu ahantu umwana nkamwiyandikishaho nkajya nkumenyera rasi mbese ukaba ibiro bya kabiri natwe turumva ngo atari umushinga mu isi
mwatworoheye rata he baba we jewe nzahantu nasize ninjye nzahantu nkavuga imana nkayakanura tsuje abagore mwese mama mushaka kwitendeka ku muntu ngarara ngo bantwari umugabo umugabo wawe araciriritse ku buryo adakenewe hagace emi mpamvu mba mbivuga batworohere twikirizwe dufite ahantu tubasize jewe mugatenga mpaba nari mfite ikintu cy'ikigande cyajyaga kiza kikaparika imodoka y'umukara banyitakirabo njyanisha kubi ubwo se wazumbaza iki kuri gafifi wawe wo muri karitsiye ugenza amaguru arewe allo jewe niye wajya kuzana ngo sandrine ngo mufashe asambana cyakoze uyu munsi bya urumva nakubitwa ariko hahise ngo mufashe ngo ari kumwe ngo ndi kumwe nabandi utubari jewe utuvugana niyo nakinjira mu kabari ahantu niyo utambwira ngo haberamo ibi ngiye mpita nemvuga nta kakabari nshingiye kukuntu kameze ukinjira karimo rogi karimo sauna wenda karimo ibiki mbese mpita menya ngo aha hantu habere mpita menya ngo aha hantu hashobora kuba harimo sare ya yindi y'imyidagaduro nyine bidagaduramo weekend y'ibisope n'ibiki byose nabwo baba bafite iyo sare nkavuga nta hantu hashobora kuba harimo n'ikimansuro kuko biba bitandukanye twabaye imihanda ubundi bamutubaza iki njyewe mba numva niyamye abantu bose baza bivugishwa ubugambo muravuga iki ko dufite ahantu tuvuye njyewe nkubwira kubeshya n'icyandaye kuri mikoro z'ihumure nta kintu ushobora kuzana ngo kinyeganyaze nshingiye ahantu imana imvanye iyo wavuga ngo mwafashwe ryari ngo njyewe ngo wowe ikize wowe iki twanze abantu bafatika bari bafite imisatsi inyerera b'abazungu b'abantu umukora yigiza nsetsa n'uzi wanjye uzabona ifoto n'abantu bajya bazi iwanjye bajya bazibona ifoto zanjye nabo bakoreye aravuga ati nta kuntu twijyanira iwacu yari inshuti yanjye cyane bakansohokana bamwe bigize kundisha ibintu nigize kuvugira kuri izi mikoro twabuze abagabo ntabwo twabuze abagabo ntese ubu iyo mbona nagiye muri Koreya uba uri kumbona hano ku bundi bita byanjye mwagiye mugenda gake rata mujya mugenda gake ntabwo nzigiye mwafatiwe ariko ikintu ndi kuvuga ni iki bantu babyumva muri ubu buryo ntabwo dukanzwe naho tuvuye ko mushobora kuducira imanza ngo eee ngo reba ngo ukuntu ubura none wari wigize kunsetsa arambwira ngo iyo rabero ngo wayisize ku munwa ngo ni icyaha nigize kubigusetsa ngo ni icyaha none nawe uzantekereza ahantu umunwa wanjye waba utandukaniye n'ikirenge ikirenge urumva nshyiraho roshoni nkagenda ako se n'umunwa nawe nshyiraho roshoni koko nkagiye mutworohera hari igihe twe twirwa tuvuga uvuga ukumva umuntu urasaduka neza uzabigira ute mwana nyagasani rero ngiye kubera ko ntaje kwemeza abantu bajye bananyihanganira ntabwo naje kwemeza abantu pe sibyo rata nundeba ukankunda imana iguha umugisha kandi nabwo nubona ndi kuguteriza iseme igihe ushaka ahantu ushyira akanwa ugire gutya birangire utuze ndabeshye se nundeba ukabona sinkushimishije shaka ahantu hari ya tuwarete ipfundikirwa ugende ujyemo ugire uti birangire isesembira ushyiraho umurana mana twarababaye twarakubiswe ku buryo njye nta kintu wazumbwira uwo nshaka ni yesu ninabwira abantu ubundi ngapfa nkagenda sinababwiye aho njya ndahazi none se nzajya mu ijuru nshiye si mu rupfu yasuwe kirisita yaruhinduye irembo nari nibwira abantu nyine baca imanza bakitubona ngo reba ngo ukuntu ari kuvuga ngo akora jesite nyinshi nawe wigeze kungira inama ndatonto aravuga ngo yesu nshimire n'umugore wa tonto abantu muzi kwihumure hari umugore mwiza ari icyuki we mana tonto yikuza afite umugore w'umutima ndabo batuye abagiriye inama arambwira ngo ubu ngo uri kuvuga ngo ukora ngo jesite nyinshi siri kubyumva rata wari ukuntu uvuga ngo ukora ngo jesite nyinshi ngo uravunika ngo ujye wicara ngo uhamwe ngo umenye ngo kuri umukobwa ngo umenye ko ngo ntukavuge ngo wasamye ntabwo uzi ukuntu twasamye twarasamye birenga kwasama tukajya turara twasamye tukagenda twasamye nuko none nsigaye ndi kuyivuga neza uri kundeba rata do nuko noneho kwihumure byagenze banki bibiri ntabwo ari sa ubutaha mukanya ndakora n'injego yindi icyo narimvuze abantu ntabwo twabanezeza hari undeba akabona kwifata gutya ni kwifata akabona ntabwo bishimishije undi akandeba akabona wenda ukuntu mvuga nyine uko habya kinambona gifungura akabona ntabwo nejeje ese njye kukubwira ngo ndakunejeje kandi ntakunejeje be sorry and continue sibyo rata ndikumva ndinarinje kubabwira ngo imana iza kuza kunkunda irebeye ahahise yesu we suje abantu twiganye muri kigarama nari ni muri gurupe ya karate uzabaze wa mudamu wa mucuti wanjye nawe nkubwira mu kanya wa mushumba si yavuye ko twize ku kigo kimwe uzamaze uti uriya mwana akigera ku ishuri ryanyu yari ameze ate nagiye muri timu ya karate ndavuga ngo azagire umuntu unyijeta nzabavuna urumva ngaya baze nk'umuntu twiganye icyo gihe ndeba ndi umunuki arandaba ko ati imana igira amaboko ngo zajya kuzana izo za rivendi ngo sandrine ngo ari umurakare ngo tukigana wapi si nyiri icyo abantu bifuza ko mba
ahubwo ndi ikimana ishaka ko mbacyo reka mbabwire narahindutse yampinduye izina amirindirisha benshi bari bazi ko nyiri wa wundi benshi bari bazi ko nyikora ibya kera reka mbabwire narahindutse yampinduye izina amirindirisha ubwo nyine njyewe narivuze ngo iyiza kuza kuba yaranciye ko hirya ahangaha uko byari ntabwo mba nicaye hano biravuze ngo kuko imana yakuza abari mu isi cyane murakere kubwira abantu nk'aho imana ari umwicanyi abahanuzi turakere kuvuga imana nk'aho imana mwihangane nanjye njya mbivuga ko imana rwose izanatudiyo ni nako bibiri ivuga yasubwa umunsi umwe azabahumura nawe bwa ati mvimbere mwabivumemo uriya mugabo ari seriye ako basi tumuvugana neza mu rundi ruhande basi hagera n'umuntu uzamwegera ngera kumubwira imana tuvuga wa mugana ukuntu tuyibabwira n'umuntu ari mu byaha yavuga ati mbiswa ntayisanga dahika nanyica ese hariya ijya gukwetuza mose bivuze ko mose yarakiranutse bivuze ngo imana irakure kukaza kubw'urukundo rwayo ariko ikintu igushakamo ikigukoraho yamaze kugufata ntabwo iguca ngo wakiranutse mose yavuye muri egiputa amaze kwica umunyegiputa amutabye no mu mucanga ararongatana no kwa yetiro inkuru murazizi ariko umunsi yasangaga igihuru kiri kwaka ntigikongoke mu butayu imana yarayimurebaga ari kuza ikamwihorera ibirahatwitse uziko imana igiye ihatwitse ibirahakongoye mose aravuga ati hari ahantu ko hahiye ati hadashya aravuga ati kanjye njya kureba agiye asanga hahiye koko shani mukajye muducira imanza dukorera imana twishimye bantu urumva agiye kumva yumva ijwi mu gihuru cyakomera ngo ati we kwatura inkweto zawe kuko ahantu uhagaze ari ahera mose aravuga ati ndapfuye burya hatandukanye n'aho nahoze ngenda bivuze ngo imana ntabwo iturebera aho turi iturebera aho tujya hakiri umuntu umwe w'umudandaza amagara mu kandi naje nsamvuga nimero njyewe bashaka ko abantu b'imana tubasengera hirya yo kureba ijambo ry'imana unature uvuge ngo ndikumva imana yakuvanye ese mwifuza no kumenya mundi ahantu nciye mvuga uti kuyivuga ukanuye ukayivuga umeze utya ubundi kuvanye njye ntabwo ndi padiri sinahamagaye nka padiri twari turi imihanda turya imirongo kuko imana yakunze abari mu isi cyane byatumye tanga umwana wayowe ikinegeje kugira ngo umwizere wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho je kutari gufata mikoro ngo ujye ushyiramo ka je je ubundi imana njye nkunda ibi bintu bya nyagasani pe ese murajya ngo tuza twifate nk'amavaze abo barara bazakizwa ryari yego mwizaga kwifataho ngo adeperi yanjye ndakubwiriza aho muri adeperi hanyuma se uriya murara wo munsi y'ikiraro ntashaka kuvayo ubundi mwafashwe ryari iyo ndaya yari aho ngaho ntabwo ishaka kuva yose reka nyibwira ni mwana ahantu wabaye nanjye narababaye biteze ahita avuga ati yakuvanye iragukarabyira gusiga mekapu ikuremye imisatsi uyivanaho topu zimeze gutyo uzivanaho je nyibwira ni yego ihita ivuga ngo yego sha nkunda pasita juliyene aranye insipayaringa muri uru rugendo muri iki gihugu niwe mupasiteri kazi mana we amavuta ye vurema kuko ubuhamya bwe hari ukuntu njya mukompera n'ubwanjye mbona abantu babaye muri buriya buzima bw'imihanda epfo iyo ngiyo muri za nsira wenda za kina za dugudugudu kwagura ajya abivuga shabubahwe pe amina mbese nutandeba wese ko utamushyira urubanza nundeba undebe uvuge ngo yakuyeyo sanda rigakurayo pasita juliyene rigakurayo n'abandi ntavuze sinje kubavuga hano gusa impamvu mbivuze nuko nababyivugira kandi ari proud reka nibwire nk'igisambo hagira nk'igisambo kiza kuza kuba abagabo bati njye amazu narayamaze njye ntabwo ndipotinga abantu kuri riba ariko nagufasha nkagusengera gusa kuko imana yakuze abari mu isi cyane abo mu nzu nta kintu tubashakaho turashaka abo hanze ubu noneho njye byahinduye isura ndashaka abantu bo hanze abantu baze bitaba agakiza baze bitaba imana noneho abahanuza ahantu mutugeze ngo kanaka arabazimye ngo mu mwaka umwe who are you how dare you mu mwaka umwe arabazimye wakije bangahe se ushaka kuvuga ngo umuntu arazima aho ukazima mbere ye abantu bo mu nzu y'imana abantu bita abantu bafite ubutiku n'ubushyari bafite ubutima bubi abandi ni ibisambo biriyo byabigize umwuga kandi biri hanze bibwira ni muze twitabe yezu siko bimeze rata abantu bafashe imana twabwiye abantu ngo imana izabika nanjye uramutse mbwira ngo imana irakwica ntabwo nakegera hiringa itangira sibyo rata undi amusemwe ibaze ngo urapfuye navuga noneho reka nigumire hanze ntazi kanyica
umeze nirire ninywere mugani wa wamudivatire bamazu meza twiyubakiye hehe ushaka kwira umuntu ati imana iragucucunya kwati yego mana ndumva yabarokore yicambizwa nigumira ubu tumujije abantu kuza kwita imana kubera kuvuga imana na gusa nza kuza kwisegura hari ukuntu duha message tukayizana nanone bitewe n'umuntu runaka ishaka gukiza kimwe nuko nanone nje mvuga gutya hari undi muntu runaka imana ishaka gukiza twiga tuvuga abantu baterinda bakihakana abana bakarakara guhera uyu munsi mukosore nanone wahitaye ugiyikurikirana uranyumvishije neza twirwa tubwira abantu ngo bagasakuze ngo yenge ariko ngo badukomerekeje pole sana mupowe mukosore akuzi gutera umuntu ndukamwihakana kandi mujya kuryama ndutaramwihakanye kandi mwaje gufatwa ryari kuko imana yakunze abari nuwo mutima wa imana ushaka kuko imana yakunze abari mwisi cyane byatumye ijuru ryijishura ikinege kiramanuka yesu aza kwambara ishusho y'umuntu aca mu mubabaro bose mwasomye mwumvishije aremera ibyo byose arabizingati yari karakomeza kugira ngo nge nawe rata njyewe nawe unkurikiye tubeho cye ntabwo nshaka kongera kuvuga ariko nimbwira ko ije kuniga banze kuyumva no kuyubaha inzaza ariko ndikumva imana impaye ihumure ku bantu bo hanze uzikubaho imana harakuremenya amenyo 32 kugira ngo abari uzagira ukabusigaranya umunani cyangwa icumi ahandi yose baraye kuye muvuga isosi ngwino witabe yesu yesu aracyakora ako satani ni umugingo ni umugome cyane uzi ko yica umuntu neza neza ugasanga umuntu amaso njyanya nshimira imana emi nari mfite amaso meza ariko kubera imihangayiko y'isi aragenda baba gutyo uri kuyabona yarahumuye aya maso nta kintu wazi uyabwira uzi ko satani afata umuntu akamwica neza burundu emi umuntu akifata umubiri wose akishyira njyewe impamvu mba mbivuga mfite abacuti banjye njyewe ngira inshuti mu ngeri zose mfite abacuti banjye bafite tatuzi bafite amatatuwaje ariko abura nk'ahantu ayishyira kandi akijya kubyishyiraho satani yarangongozaga ngo ati ntari ibi bishyireho taho yesa taho none uyu munsi no muri karitsiye ntiyahaca yaganguje yayisiraritse kubera iki satani ni umugome aragushuka akakubwira ngo genda usambanuka akamanika nzajya mbona mbivuga ugakura y'indwara izakwica ubuzima bwose ugapfa kwa kundi nyine njya mbyumva twivireyo muze twitabe imana turiho mwabaye mute kuko imana yakunze abari mwisi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege iso wanyu ntabwo yakwijishura umwana we nta wundi muntu wada mana we tonto ntabwo ushobora gutanga imfura yawe ndakurahira imana nkorera ntabwo ushobora kwivutsa umugore ntabwo wakwivutsa umwana wawe ariko hashimwe ijuru ryadutekerejeho rirandeba ndi hari andi gukata imihanda ngiye nadutse mu rusengero ngo yenge umukobwa ngo ukora kuri piano ngo ucuranga ngo uririmba kuriya nta nubwo bambajije ngo uvuye maze abo bagabo nawe basukuza biruka ndabakomeje wa mukunda abagore banyu mpereye kuba twicaranye ahangaha ukunda umugore wawe nuko mbayeho niwe mwamikazi w'ubuzima bwose amina toka ntibamenye ko tuvuye hanze ahubwo mwabagore mwe mujye munshimira ko abagabo banyu navuze nini mufate ibyanyu ngenze ahantu asize ibintu emi isi irimo ibintu yose we ntabwo nagukubise inkuru z'uwo mugande mugande yajyaga aza akamfata akanembereza bigatenga nitwa kirabo abantu banzi narabaye aramutse ya fiya cyane rwose tukazenguruka umujyi agashopinga kira kitu izina rya disi yewewe ikintu mbivugiye yari nka marayika imana yazanye yangigishije ibintu byinshi njye yarambwiye ati niyo mpamvu ubona nkunda gukora arambwiye ati wa mwana w'umukobwa ntukagire ngo wenda ndugusambanya nkeneye cyangwa ikindi kintu oya ahubwo ndashaka kuko njya nkureba kuko yari yambonye ndi inyenyeri narwanye induru zavuze ni inkuru ndandebera amafite sitori I have so a lot of story to tell ndababwiza ukuri noneho ansanganye twarwanye n'abandi bantu ni abashuti banjye bakene ndabubaha cyane kuko bazi amateka yanjye yicaye nk'ariya kuri tabure ye areba intambara yanjye yezu wizuye none se urusurwe byari ibintu byambwira abantu urusurwe roherwembe byari ibyo tubwira abantu ndi kubwira abantu ni urusurwembe zumbi ngo abarureba katane urusurwembe urusurwembe ubu hari izindi nkovu nabereka hari igihe umuntu aza akakwiyesuraho burangira mbwira abantu ngo ivanjiri yatugize ukundi kuntu akakwiyesuraho ukamureba niyo mpamvu ujya wavuze nta kintu twavugana ni ukuri kuko haba hagomba kugaragara itandukaniro shamana uzi ukuntu twakomeretse harambwira ati ntabwo intenshoni yanjye ari ukuryamana ndashaka kukwereka kuko njya ndeba ukuntu uba wigira ati abandi bakobwa bakoraho bakemera ati kuba intambara yawe ntabwo ijya irangira ati sase ndashaka kujya yanemberezaga agira ngo nganyereke tujya ahantu hari umukuru wanjye umwe wavuze ngo niwe watumye hashya njya mbibona ngo niwe watumye ngo hashya
hashya ano hasanga abantu hafi nibiraro kwa barasta cyongi ano hawoza akabyiniro gakomeye twinjira kwa compliment bakubita hota ikintu iki stamp stamp money cash abantu ndi bubivuga babyumva abantu bagiye kubyinira mu nge yarumva nari muto nabwe ngo isi yari njanye gake ndi muto cyane ku myaka mike cyane ndi umuscolaire mu mwaka wa kane wakangaye muri secondaire aho ngo ntumwana muto cyane abantu bise modoka tugiye kwa cobra sinyo akunda kubyina aravuga ati twigendere tugende nkwereka ahantu no babyina byanyabyo reka ibyo byaho bawigira usko ninjiye kadirake nkasanga bambara ubusa birebona mbavuga Bangubitaye gikashe be nanga nibivuga abantu babayo bajya muri comment babyandike. Bakubita ntaje to batangaga ni kashe bakubita ko stamp. Stamp yamaze iminsi ndabwana nagiye to. Ninjiye mansanga ninge muntu wenyine wambaye. No sinjye uri kwara amasinde zitere nambaye ibikote byari mu gihe cy'imvura ninjiye nsanga abandi bose bambaye du string. Hashyushye. Hashyushye batwika. Got to love you. Hahi nawe wicaraho ngo kandi ushyireho itabi cyangwa ufata akaveka kawaini ibyo byo kukano bw'isimbuzi rwo barasamba njye njambwira abantu n'uri nago narwo kujya mu isi rwose kuko n'ubundi narahagira nkabona ndumujangwe eh none se ariko nyine bwabo kakabwe bwahise gushina ninjye nikaraga nyine nakara ko yari yambwira ati witonde hano bahita bakumena umutwe ibyo bintu byaba wigira wigize uwa cyane hano bahita bakubarura hano uhite winjira kuko uramba yebo ntago bambaye rero ugende nyine wigize nkaho ntaribi wowe ugende nyine nk'umuntu uri mwisi nyine like utari umujangwa ari nguzukanura ati wowe mind your business niko yambwiye you have to mind your business ni sawa ndagiye mise mfata abantu babizi bari bubyo ahantu habaga hari utuver twinshi cyane hari abantu batubwira ngo nimo kajye muvuga ahantu mwavuye njyewe nsahavuga mpaka mpfuye oze imana yankuye ya wowe njyewe nyine ngo mageragere hajya y'abazima bahumeka twebwe tuba turi munsi y'ubutaka kuko nageraga amahane abantu bahanze buzima busanzwe ivanjiri yankozemo ahoze makaza bisa nyimfata akantu kakawayini ndagenda nyine ndaho ngaho ndi kuyigira gutya ariko narangaga nti ndapfuye uwiteka mu mutima nyine buriya hejuru y'abantu bose yabaye abantu bose yego sha uzigira ramba muri karitsi hari undi ramba wundi waza akakwicaza sha kwicara ukiga nka wa muto ah mugara frere uri kumva nanaki numvuze icyo gihe arambwira ati wowe ngiye kukwereka isi wowe biriya bintu njya mbona muri buriya wari buciriritse hariya ububeshya beshya ngiye kukwereka ahantu ninjiyemo ndavuga ati ye abantu babizi habaga ibiti bimeze nk'iminyinya byagandaye barinjira kugaparika munsi yabyo gutyo ukinjira bwaparitsemo aho ngaho twinjira gutyo nasohotse mvuga nti uwite ku mujamani uri abantu ugera amagambo agashira wari utarakizwa ariko ibyo njya mbabwira nari ntarakizwa nari mubi cyane nari nteye isoni n'umubabaro w'imiryango tuba twaragize nari mfite ibikomere mvuga nta kintu umuntu wese yaza mbwira sha emi nanga abagabo mvuga nti woweho mana we ariko ibintu abagabo bagiye badukorera we greet you turabashuje tubahaye gutya nashya turabasuhuye ikintu ndiho mvuga njye njya mbona abantu kuri imihanda ba jaki rumva hari abadada nyine ubona byababaje byadanje ubona ko umuntu afite igikomere kiri deep njye njya mbumva cyane ijana ku ijana nuko yesu yangire neza njye wenda kamba agahenge njya mbona abantu kuri imihanda njya mbabona bose baramba mbakurikira nkavuga ati yesu we buriya kubakurikira kwanjye nta kintu ndeba agaciro n'ikintu imana yankoreye asigara mbasengera imana kugira ngo nabe ubuze nka bariya bavuyeho bagakiza ye yavuguka kwirukanka icyo gihe rero ni inkuru ndende tuvayo duhita dukata imodoka tujya mu marembo gutya dusa n'abasohokamo tuhasanga abana b'abatinganyi benshi cyane mu mvura ndugu mu mvura suze kuvuga ngo bitwigira ngo urafungura konje baba bari barango babunuje bameze gutya nyine utuntu tutinganya n'uko twipanga ngo nangahe ngo tenta ngo tinyane se ngo nase ngo ari ukuntu nyine baniga amajwi ukuntu bakigira nk'abakobwa arambwira ati wenda ashaka kwereka ubuzima biri burimo ntago nta makuru ufite ati wabonye ukuntu abandi barara imvura ibanyagira wowe uri aho ngaho uzana ibintu by'ubugore umuganda njyana umwanda byadaje noneho tugeze imbere turagenda twicara ahantu tujya muri coffee shop arambwira true story arambwira ati njyewe nakuze noza imirambo buriya niyo mpamvu navuze ngiye nkunda gukora arambwira ngo njye nakuze noza imirambo iwabo iyo ngiyo Kampala arambwira ati njye nakuze noza imirambo ambwira inkuru y'iwabo bari abantu bakomeye muri leta
biza kurangira nabo byanze nyine mpamvu nyambwa ngo ntagahinda kagasirimo kabaho byisanga ari muri hopitale nkuru muri Kampala ahantu gucya yisanga nyine muri iyo myaka 7 ariho ari atangira koza imirambo yarambwiye ati umugore wapfuye abyara naramwogeje uruhinja rwavutse nararwogeje uwishwe n'impanuka naramwogeje yoza imirambo gutyo urumva biza kuza kurangira mwe ati wowe ibi bintu urimo sibyawe uzi igifaransa cyinshi yoje noneho nigaga yewe we nari mfite ukuntu nzivuga neza naho nanasinda nka kutuka mu gifaransa jewe nize fa uzabaze bamushuti wawe niza haruko gice kimwe cya secondaire primaire yange nayiza no kugasaba secondaire gice kimwe ntigari komereza kwa mushuti wawe urumva mfite urufaransa rwe no mu bintu nize nize mindi urumva twagira uko tuzivuga ara hakurya tukagira no kuntu nahara nabwo mwishuri nabwo bakomeza bazitwigisha tukagira no kwa muri sosiyete zivuga cyane noneho ewa n'umwe wanyi bari hejuru namara kwinaga makantu mujinya wazamuka ntago ikinyarwanda cyabaga kigihari niyo mpamvu imana yampaye kuzura umwuka wera nkavuga indimi nyinshi mbamo n'imana yarankwereyemo singubeshye yanyomeye igikomere ko narasindaga namara kutubwenge nka gutuka ubu ni nkiyangaje inzeme n'ibinagaze byose nkavanayo ngatagira umuntu nkoraho uwo muganda arambwira ati ngiyewe nakuze noza imirambo ku myaka yawe nari imaze kugira ubuzima arambwira ati wipfa n'ubwo bwenge wipfa niyo mind wipfa niyo wisdom wipfa niyo knowledge abyumvishije shaka ukuntu icyo cyangereza cyawe byonyine udakijijwe nacyo wazakizwa n'igifaransa wazakizwa n'icyo turi umuntu ukunda uravuga ugira accent nziza abwira ibintu byinshi aranyungura mu bwenge aranyungura pe icyo gihe twaranajyanye by the way ajya kumpresenta umugore we ntuze n'abantu bose si buri muntu wese ugendanye n'igitsina gore ngo basambanye mwabaye mute hari igihe imana ihuza abantu bitewe n'ikintu imana ishaka aragenda arambwira ati hi Liz yitwaga Liz bariza ni benshi ngo nawe wamenya ngo ni hi Liz this is Sandra ibiki n'ibiki aramubwira nanjye nari kuru cyane ndi umujene cyane niyumva cyane nanjye arambwira hi mom what's up gutyo ndakantu karaho nyine ku mwana tuvaho ngaho turagenda mugoro aratugabura tuvaho ngaho turongera aranganiriza yafashe umunsi wose anganiriza njya nshimira imana njya mbwira imana ngo imana izongere basi ime kubonesha amaso mubwire ngo here I am inama zawe zaranyubatse anyungura ikintu bita gukora niyo mpamvu ubona niyo nabwiriza nte niyo nabona ubuyede najya kubukora uwo ni njye niyo nabona umuntu umbwira uti ngwaye nkoropera inzu nagenda nkayikora kuko ni ukuri kugira ngo njyewe ampe rare rare we wowe uravuga kashe pesa kuko kuvuga imana nta mufungo ntabwo biza gukora biragora nawe ni cyo kinyejana turimo niyo generasiyo turimo njyewe rwose niyo mpamvu n'umaze iminsi ndi kuyahiga abatureba yabi uri kumva rero impamvu mbabwiye ibi imana iza kuza kuturebera hahise ntabwo yari kutuzana ngo mutubone hano ndabwira aba bantu umuntu udukurikiye ntabwo imana ikurebera aho uhagaze iri kukurebera hazaza ntimukireho urubanza ngo urimo uranywa nk'unywa ngo nkase muterera ntuze kuza kwishyiraho ngo ndibona akora ibyangwa n'amaso y'imana ngo njyewe imana nzabaganiriza ntacyo mfite cyo guhisha nzaza mbabwira ahantu imana inkuye n'abarara bose njyewe buranemera abarara banza niyo mpamvu n'imana yanyemeye ngahita nikubita no mu bishingwe nkajya kubyivurugutamo habayeho abantu bahumuye emi bahumuye ku buryo umuntu akureba akabona nanu uri nk'umwanda akabona ntawe utaneye na kubera ajyanye ndo none se umuntu yibera mu mwanda kuva kwa mbere kugera ku wundi wa mbere ibyo ari buryo ari bubikure hari sinzibagirwa nzabaganira mfite byinshi kadusoza ariko narinje kuvuga ngo kuko imana yakunze abari mu isi cyane njye nkunda bari abantu bamera nk'aho biciriyeho iteka uriya umubwiye ukamwereka impamvu arayumva kandi agakizwa ibyo rero mwigira ngo ntabwo ngo twakegerana n'abatizera ahubwo mwarabizambije nabo mwegeranye ngo barizera mwese mwakoze amabara ejo mbona nahoze ndeba ibintu ndatangara muhanuzi ngo yabwiye abandi ngo basambane mu rusengero come on se buri abantu mbira abari byo my god katwitaye kuko imana yakunze abari mwisi nzabivuga n'ahandi niyo kintu ngiye kuvugaho kuko imana yakunze abari mwisi cyane byatumye itanga umwana we kinege kugira ngo umwizera atari mukabwa ahabwe ubugingo buhoraho ni message imwe nari nkwaye ngo ntabwo imana iri kukurebera ahangaha iri kukurebera ahazaza niki imana yakurindirije ntabwo ari icya none aha nikiri imbere uzakora imana yakurokoye imanuka ikakurokora inzara ikakurokora kwambara ubusa ikakurokora jya mu byawe ikakuvanayo niyo ihimbazwa ikiguhagaritse none kugira ngo n'ejo uzamamaze ishimwe ryaguhamagaye muve mu bintu murimo yesu araje ariko imana ni urukundo imana ntabwo ari umutwe w'iterabwoba n'umwe ahubwo idata twese ni urukundo imana ibaho umugisha nimero yanjye ni 0 7 8 4 1 5 7 8 hanyuma imana ibaho umugisha cano yanjye yitwa mwafashwe ryari official rwose rwemerewe kumbwira uti nanjye nari narageze kuri ko niyo mpamvu imana itanze ihumure tukagusengera imana mana data mu izina rya yesu urakiranuka iminsi yose ndikumva nejejwe n'uko uri urukundo ndikumva nejejwe n'uko uri data wa twese umuntu wari udukurikiye akeneye urukundo kandi uru rukundo reka umwiyereke wuzure umutima we cyane kugira ngo umufashe kandi umurengere mu izina rya yesu
Amen.